Number uno Karipati hariya yanditse gute? Yeah, ku gasobanuyefilms.com nuko dutangiye filime yacu. Uyu munsi wa none bazaniye akahe bakise gute? Njye ndacyari number uno, ako tureba ni Blast. Kimomo bimeze bite? Yeah. Mu 2004 byagenze gute? Barakwereka 2004, hari umugabo wari uri hano ku ijigo rye gake gake. Hari umuntu ufite amata, mubona ameze nk'ufite abiri yisumbuye. Rebe, babyuka basenga ibigirwamana byabo, kandi mwe mubaseka ngo basenga ibigirwamana, mubyuka mwambara mwiruka. Urugo arimo harimo, icyo gihe twacurangaga za kasete na za CD. Hari umumama wifitiye icyarahani cye hano, ameze nk'aba bakobwa b'abasireyi bamaze gusaza. Slay queen ishaje ubundi bayigurira imashini muri karitsiye, igatangira ikadodera abantu kimwe n'ininjeri yose ishaje. Umugore hano nawe disi ni karashika ishaje, yahoze ari slay queen. Iyo umaze kugera muri iyi myaka y'ubukure, ushyira agapira hasi, ukagurirwa imashini y'icyarahani, ugatangira ukadodera abaturanyi. Bamwita Abirami. அண்ணி, அண்ணன் எங்க இருக்காரு? Ani பின்னாடி இருக்காரு. Mukuru wanjye ari hehe? Ari inyuma hakuno. Barakwereka ari gutoza abana karate. Reba filime witonze. Hey! Rebe do yo hakuno ino hari gutoza abana karate gake gake. Nindi. Hey! Arabanza arabunamira bino bintu. Uyu mugabo ni icyamamare. Hey! Action King Arjun niyo mazina ye nyakuri, Arjun. Hey! Agaseka, amwenyuramo gake. Hano aratoza abana kabiri, Sun gatatu, G kane, go. Urebe. என்ன என்ன? Muvandi. வாங்கறதுக்கு Paris வரைக்கும் போறேன். Ngiye kugura imiti. நான் பாத்துக்கிறேன், இப்போ Usigarire kuri shop, shop icuruza imiti. List பண்ணிருக்கோம்ல, எதுவும் miss Umva, ibinini byashize muri farumasi byose ubirangure, bebe. கொஞ்சம் இருக்கா? Umugabo aratoza, ariko umuvandimwe afite farumasi icuruza imiti. Gake gake umugabo avayo. Mama, kana kaje kari Rohani duturanye arankubise nira. தப்பு யாரதுமா? Ninde wabitangije? Niwe wanshotoye. உனக்கு கை இருக்குல்ல? None se wowe ufite amaboko y'iki wa mwana we? போய் அடிச்சிட்டு வா. Nimba agukubise nawe ugenda umukubite. Wumvishe papa ukuntu arera umwana? Azayiriza ngo undi mwana arankubise, aragukubita. We nta maboko ugira, genda nawe umukubite. Urebe filime, akana barakabwiye njye kumukubita, kavayo. Kumbe dore hakuno bwa bwana we Rohani. Rohani niwe wamukubise, ni agasore dore ngaka niko kamukubise. Umwana ni umukobwa. Urebe filime kwana ugarutse ngo ngutimbure kurushaho. Karataka kubise ingumi wapi, ni bwa bugumi bw'amafuti. Rebe, ni Rohani. Rohani arabwatamika. Mama yiwe Rohani yakubise karashika, baragaseka, akagaruka mama Rohani noneho nkubise umugeri umwe mwijya mwijya. Rebe. நிலா. Nira, ngwino hano mwana wa papa, nta muwe afite, ngwino ubwire. கட்டு கட்டு. Reka turi abantu bagukubise. ஓ. Oh. வா. Ngwino nkubwire. உனக்கு ஒரு உண்மை தெரியுமா? Ngira ikintu nkubwira. இன்னைக்கு ரோஹன், Uyu munsi ni umwana bita Rohani ugukubise. இன்னொருத்தன் Ejo hazaza undi muntu tutazi, nawe agukubite, nawe aveho haza abandi bagukubite. கிட்டே இருப்பாங்க. Muri ubu buzima uzahura n'abantu benshi bagukubite. அப்பா அம்மா Kandi mama na papa ntabwo muzahorana ngo bagutabare. உன்னை நீதான் பாத்துக்கணும். Ufite kwiga kwirinda kurusha uko wajya uza kudutabaza, kuko ntabwo iteka tuzahahora ngo tugutabare. அப்போ Nimba ari ibyo rero, nanjye njyana kwiga karate papa. Sawa, ujyane kwiga karate. Yego mama we, mwana ngo agiye kwiga karate, kuko ababyeyi bawe buriya urabatabaza uyu munsi n'ejo ntabwo bazahora. Umwana baje kumutoza tozi bijyanye n'imigeri kana kariya mwana yiganishaza, hari umuntu wamubangamiye. Akana k'agakobwa, papa arakabwira ati ikindi wakoze siporo utama poroteyine nyinshi. Akana kaza guterekamo. Urebe, oncle yaje hakuno amuzanira igipupe. Igipupe umwana we kugira ngo agikinishe asigaye akigiraho ingumi n'imigeri. Urebe, umwana akarya buriya akaza akareba filime za Jackie, yiga karate, akaza akareba kung fu za Jackie, akavangamo n'utuntu yikuriye imihanda mu gasobanuye ka Rocky ka Jackie, n'ibintu papa atamwigishije umwana akabyiyigisha. Umwana abahungu baramumenyera akabatamika. Mama we, filime ko nayizanye, ariko umwana w'umukobwa bamwigisha karate, akazana na za mucako za ba buruseli. Rebe ka na k'agakobwa, rebe filime, rebe akigisha. Amwigisha karate, ariko mucoko akayigira kuri za filime za ba Bruce Lee n'akabandi. Urebe ishuri, abana porte-manger z'abahungu zabananiye kuzifungura, niwe je yari bafungurira. Icyo umukobwa yakora umuhungu cyaramunaniye, aza kwihorera kuri Rohani we. Iki se? Kuraho igipfunsi, tamika agatuza, arakamena ka Rohani. Rohani ararakara. Do, buretse, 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 do bwawe ngo baka utuntu tw'amafi n'inkokora. Umwana arakubita bahungu. Do, gonda ihene, rebe, kura amenyo, kura amenyo. Ku myaka 5 umwana atangiye gukura abahungu amenyo. போட்டு உடஞ்சிரும்ல, இப்படி பண்ணா எப்படி டிவி பாக்குறது? Ese nukubita telekomande ukayimena, tuzongera kureba televiziyo dute? சித்தப்பா, Oncle. அந்த மெடிசன் எதுக்கு? அது Iriya miti ivura iki? Ivura inkorora. Iriya ni muri farumasi iwawe, iriya ni iy'igifu. அப்போ இந்த? Akureyo kondomu nawe se zino. அது இருமல் வரதுக்கு. Rekera wacyana, tuno natwo tuvura inkorora. Kumbe ni kondomu, ni kondomu n'udukingirizo tumwe twitwa 69. Umva, ababyeyi batangiye kujya baza kwiyama: umuhungu wanjye, umukobwa wanyu yamukubise, imitwe yayimennye, yakubise abahungu bose bo muri karitsiye. Match தவிர எங்கேயும் யார் மேலேயும் Wa mwana, uba ugomba kurwana uri mu irushanwa gusa, ntabwo ari ukujya gukubita abana b'abandi. நானு, இனிமே உன்னை யாரும் Mwana wanjye, ntazagira umuntu ukumenyera ngo nuko uri umukobwa. Umva, nanone umukobwa wanjye yongeye akubita umuhungu wacu ngo nuko yaje kumurega kuri mama. Kano kana ni akamayibo, karagukubita, waza kukarega kuri mama, bugake kakongera kakagukubita ngo kuki wagiye kunsinicinga kuri mama. Mama yaciye inkoni akubita ibandikazi, papa agatabara inkubitira umwana na oncle. Urabe, irushanwa ryarageze, rya rushanwa ry'igihugu, abana mu majonjora barebe ninde urenze. Umwana w'umukobwa aza kurwana n'abasore mu irushanwa barimo aba mbere. Umukobwa wacu baramutamitse, umukobwa baramukubise, bamwitanira yarakubise. கூப்பிடுறது. Umwana kuryama byaramunaniye. Wa mwana waje ukaryanza no kujya kurya. என் பட்டுக்குட்டி என்ன பண்ணுது? Umukobwa wanjye uri gukora iki? Katsinzwe irushanwa, ntabwo ushaka kuryoya? இல்லையா? Ntabwo ushaka gusinzira? இல்ல. Nabuze ibitotsi. தோத்துட்டேன். Njye ni gute ntsindwa ngakubitwa n'umuhungu? Umwana yatsinzwe irushanwa, none kuryama byamunaniye. மாட்டேன், வேணா பாரு. Mwana wanjye, ntabwo uzongera gutsindwa, njye ndabizi. சொல்றேன். Reka nkubwire impamvu. 34 டோர்னமெண்ட்ல Maze gutsinda amarushanwa 34. மூணு தோத்திருக்கேன். Cyangwa se maze gukina amarushanwa 34, ariko muri ayo marushanwa 34 natsinzwe muri rimwe gusa. Three. Iryo joro natsinzwe sinigeze nsinzira nanjye. யோசிச்சு யோசிச்சு Nakomeje kubitekerezaho ukuntu natsinzwe, birandakaza, அதை விட biransaza. ராத்திரி மறுபடியும் என்னுடைய வாழ்க்கையில வரக்கூடாதுங்கிற Ariko guhera icyo gihe sindongera gutsindwa. ஒரு மேட்ச் நான் Sindongera gutsindwa mu rwanda. நீ அப்பா மாதிரி தானே? Nawe rero umeze nkanjye, sibyo? இனிமே Guhera uyu munsi Lame. ugiye kujya utsinda gusa. Wewe filime. Kana kagarutse muri iri rushanwa, bakabona ariko kanira abahungu baratera, karabatamika. Rebe, kana kaga kobwa umugero ku kabongosho, kabongosho, umukobwa arakubita. Hey! Kana k'akaribwe nigaseka, uramubona ariko araka. Umwana yarakubise mu gihugu, bamwambika umudari. Wa mwana wifata igikombe, atangira kumanika ibikombe, ni nka bimwe bimanitse iwanjye. Rebe, umwana ku isabukuru nk'abandi bana b'abakobwa, ariko ubukeke bwararibwaga nyine gake gake. Umwana saa 11 izuba ritararasa bari kwitoza utuntu nk'utwo. Yaje hano kurya, we na oncle we ni mu rugo. Uyu ni murumuna uncle. எனக்கு அப்பா karate சொல்லி Papa yanyigishije karate. அப்போ அப்பாக்கு யாரு karate? None papa wanjye ninde wamwigishije karate? Mama. Sogokuru wawe niwe wigishije papa we karate. அவா? Papa ubyara papa niwe wamwigishije karate? Oya. அம்மாவோட அப்பா. Papa wa mama wawe niwe wigishije papa wawe karate. Turashize. உங்க அப்பா attend பண்ண 34 tournament. Papa wawe si yakubwiye ngo mu mikino 34 yakinnye yatsinzwemwo rimwe gusa? ஒரே ஒரு fight Yatsinzwemwo rimwe gusa. தோத்தேன்னு சொன்னாரு. Sibyo? Do, papa akiri umusore yakubiswe rimwe, yakubiswe rimwe. Inshuro papa wamaze gutsindwa ngo yatsinzwe rimwe gusa. Hey, baramukubise arakorora. அவர் யார் கூட fight? Ese uzi umuntu wakubise papa wawe wamushoboye wenyine kuva iyi si yaremwe? Ntago muzi, ntago muzi. Rebe, ninde wamukubise? Mama we, n'akana k'agakobwa kamutikuye. Hey! உன் அம்மா. Mama wawe buriya niwe wenyine wakubise papa wawe. Ya karashika twabonye, ya siriya ishaje isigaye idodera abaturanyi. Umwana arebye mama: nubwo mbona ashaje, niwe wenyine washobora gukubita papa. Ambonye se mwana, buriya ndacanga nuko mba ncecetse. Uyu mugore ngo ni mubi, ngo arakubita, niwe muntu wenyine ushobora gukubita. Umugabo we, abandi bose ngo byarabananiye, mwana yarikanze. டேய், என்னடா சாப்பிடுறீங்க? Twivire hano, tugaruke hakuno no mu barara mu karesitora we. அக்கா, இன்னொரு சாம்பார் சேர்த்துக்கிட்டீங்க. We, yongeraho capati shabuza n'abantu twirire. நம்ம சாராய காய்ச்சல் இடத்த போலீஸ் கிட்ட போட்டு Ako uriya mugingo uribuka ko ariwe watureze kuri polisi ubushize mwana ngo twakosheje? தம்பி. Kiriya cyana we, ngwino hano sha. இங்க வா. Vayo hano, kiriya cyana cyaduteje polisi. சொல்லுங்கண்ணா. Biki abarara barakubita, barakubita ngo yateje polisi. ரத்தத்தோட போனாதானே அவங்க அப்பா பதறுவான். அவனை தூக்கி மூஞ்சிலே நச்சுன்னு ஒரு பஞ்சு விடா. Uru rwana turukubita abaparwa narureba yumirwe. Paul urwana ngo yabateje polisi, umwana bagiye kumukura iryinyo yari watabaye. வந்துட்டாரு. Ntwari iri hano. Ha! Muzeyi yigisha karate. கை வலிக்குது, கையை விட்டுருப்பா. Rekura mwana, bano baraseka. Aramukanda we, uri kumbabaza, uri kumbabaza we. Aramukanda, akana karareba papa, ndekura. அவன் கையை நான் விடுறேன். Ndakurekura ari uko uriya mwana w'umuhungu wari ugiye gukubita binsabye. Man, di, bo, oyo, barakubita papa, papa mwana shawurinde rebe go go say action king rebe Arjun, Arjun mazina ye nyakuri. Rebe filime, kubitiye abagabo ku poko go say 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 hey jawe vuna zera bakubise gira ngo ni umunsi wo kubeshya. Yagukubitiye abagabo, ntabwo nzongera kukumenyera. Arabanza arabareba we we we, mubabarire noneho, mubabarire wa mwana bari bagiye gukubita. Muzehe, muzehe yanga abantu barenganya abandi. Arahindukira go. Imigeri ndayitera ariko ntabwo mubizi, hari igihe nzabiyereka. Bayishapeti mwana wa urambonye se mwana wa? Super. Papa urakubita kabisa, ntabwo meze nk'aba papa bandi duturanye bafite utuda. Hari abapapa agira imyaka 50 afite inda nini we. Iyo myaka nibwo uba ugomba kuba ufite six pack, uteye neza, uterura ibyuma, uri sugar daddy w'ibogara. Ariko mwebwe ba papa banyu bafite utuntu. படத்துல பார்த்தா None se papa, uriya muhungu dutabaye uramuzi? தெரியாது கண்ணு. Oya, ntabwo muzi. அப்புறம் ஏன் பண்ணி அவருக்கு? None se kuki wamurwaniriye ukamutabara utamuzi? Uwo mwana arabaza papa. இல்ல. Mva nkubwire nira. எனக்கு ஒரு தங்கச்சி இருந்தா. Nari mfite mushiki wanjye muto. 10 வயசு இருக்குன்னு நினைக்கிறேன். Icyo gihe nari mfite imyaka 10. ரொம்ப பிடிக்கும். Naramukundaga mushiki wanjye. நடந்து போச்சு. Hari ikintu kibi cyabaye kuri mushiki wanjye. பார்த்துட்டு தம்பிங்களா. Abantu bari kureberera ntibamutabara. அதுல ஒருத்தன் தட்டி கேட்டிருந்தா கூட Nta n'umuntu n'umwe wigeze uhaguruka ngo amutabare. Iyo hagira umuntu umwe uvuga, உயிரோட நம்ம mushiki wanjye ubu ntabwo aba yarapfuye, aba ari muzima. அவளோட பேர் தான். Mushiki wanjye bamwitaga Nira wapfuye. நான் உனக்கு வச்சிருக்கேன். Umaze kuvukana kwisa izina rye nawe nkwitanira. Umushiki we ngo wapfuye witwaga Nira. Urebe papa parikano. நிலா. Nira. எங்கேயாவது தப்பு நடக்கிறத நீ பார்த்து பாதிக்கப்பட்ட இடத்துல Hagize ikintu kiba kuri njye cyangwa mama wawe uri kureba, அம்மாவா இருந்த kikaba uhari, wakora iki? சும்மா விட மாட்டேன். Ntago nababarira abantu babababaza, nahita mbyijandikamo yego. தட்டி கேட்கறதுக்கு நமக்கு தெரிஞ்சோம். Rero mwana wanjye, reka nkwigishe ikintu uzagikurane. Buriya ntabwo ari ngombwa ngo umuntu wese uri kurengana kugira ngo umutabare ngo nuko uba umuzi. Ugomba gutabara buri muntu wese urengana, atari ngombwa ngo uramuzi cyangwa ntabwo umuzi, apfa kuba arengana gusa. கல்யாணம் நடந்தாலும் தட்டி கேட்கணும். Buri karengane kose ugomba guhangana nako. Ubonye umuntu barenganya, ujye uhita ubyijandika mutabare, nibwo ubuzima bwawe buzagira ubusobanuro. Niyo manuro papa yahaye umwana. Filime yacu bayise gute? Ku gasobanurifilms.com. Uyu munsi wa none bazaniye akahe? Bakise gute? Genda cyari namba uno ako tureba ni Blast. Hey! Kimomo bimeze bite? Yeah. Hakuno barakwereka nyuma y'imyaka 15 biriya bibaye. Ubwo uriya mwana twatangiye 2004, ushyiraho imyaka 15, rero tumenye umwaka turimo. அது சொன்னா நீங்க என்ன பாக்குறதுக்கு ரொம்ப நேரம். Umugore wanjye yambwiye ngo wategereje igihe kinini mbere yo kugenda. இப்பதான் வீட்டுக்கு வந்தேன், சொல்லுங்க. Nibwo nkigera mu rugo, mbwira. Cycle rickshaw ஓட்டி கொஞ்சம் கொஞ்சம் Umugabo wanjye yatwaraga moto, yari umumotari. Utuzi. Udufaranga akoreye akatuzigama. பக்கத்துல ஒரு Udufaranga yazigamye yaje kutugura ubutaka, ikibanza. சாகறதுக்கு முன்னாடி Mbere y'uko apfa, நம்ம பொண்ணுக்கு கல்யாணத்தை பண்ணி வச்சிருன்னு. Umugabo wanjye yarambwiye ngo ako kabanza yari yaraguze nzakagurisha amafaranga avuyemo. Nyakoremo ubukwe bw'umukobwa wanjye. Mbega hariya mu Buhinde abakobwa nibo bakwa abahungu, umuryango w'umukobwa niwo ukwa umuhungu, bagakora n'ubukwe. Bivuze ngo umuryango w'umukobwa iyo mudafite inkwano yo guha umuhungu n'amafaranga yo gukora ubukwe, nta mugabo umukobwa wanjye aba azigera abona, abazagumirwa. Niyo mpamvu n'umugore ari kuvuga ati umugabo wanjye w'umumotari mbere yuko apfa yarambwiye ngo nzagurisha akabanza yari yaraguze ayakuye mu kimotari, nindangiza ayo mafaranga nyakoreshe mu bukwe bw'umukobwa wanjye. அவர் போன பிறகு அந்த சுந்தரத்தோட ஆளுங்க Ariko abagabo ba Sundaramu Ngo எடுத்துக்க- baragiye bashaka impapuro mpimbano za UPI, baza kubeshya ko ka kabanza k'umugabo wanjye yansigiye ngo ari akabo. ராத்திரிக்குள்ள None basigaye bantera ubwoba ngo ninjya kubariga n'umukobwa wanjye nshaka kubambura icyo kibanza, umukobwa wanjye ngo bazamwica, ngo nimba impapuro za original. Ubu ngubu njyanye rwose UPI ya original kuyibaha kugira ngo ikibanza kijye kuri abo bagizi ba nabi batazanyicira umukobwa. போனாலும் என் பொண்ணை ஏதாவது Ngomba kubaha kiriya kibanza இருக்கியா? Kuko ngiye kubariga kuri polisi bashobora kwica umukobwa wanjye. Uburibwe bwenda bwumva. ஆளுங்க Ariko bari abagabo ba Sundaramu Nawe- ni abantu babi cyane, nanjye ntacyo nagufasha. பத்திரத்தை கொடுத்து Nimba bakeneye iyo UPI, icyo kibanza, genda ukibahe. சந்தோஷம் Genda ukibaho kugira ngo bice umukobwa wawe nawe bakugirire nabi. Bari abantu ni abantu babi cyane. Ni umukecuru urengana uri muri bisi. Matter முடிஞ்சா 10% commission தரேன். Uyu mukecuru uri kuntabaza ntago azi ko biriya bigizi bya nabi bya Sundaramu kiriya kibanza nibakigurisha bazamuha 10%. None yari azi ngo ngiye kumufasha. Mbega ikigoryi cy'umukecuru! Umbo yagishaga inama nawe ni umugambanyi, umubwiye ngo ugende icyo kibanza ugitange batazakugirira nabi. Umukecuru yicaye muri twegerane, yari ari kuri telefone. Telefone yari ariho, hari umukobwa wamwumvaga wicaye imbere kuri telefone, yari ari kumwumva. Bamwitane Puriti Mukundane, Mukundane Puriti amazina ye nyakuri. Ni umwana w'umukobwa, yari ari kumva ibyo umukecuru avuga, yari ari kumva umukecuru ufite akarengane hano. Ni umwana w'umukobwa. Abasigara mu Gatsata muvemo. Wa mukecuru yaviriyemo kwande kwa Jerome, azana igipapuro cy'ubutaka umumotari umugabo yamusigiye, UPI niko njya numva mubyita. Ho! Umugabo ahita abagwa. Umusore wabo yabaguye gutya we. Murebe ninde uri hanze, murebe ninde uri hanze. Baza kureba, hari umukobwa baciye baramusunika, bajya kureba ni ikihe kigabo gikubise umusore wabo we. Nta muntu uriyo, nta muntu uriyo we. Ninde ugukubise bro? Iyo batungira agatoki, abatungira agatoki, agatunga mugenzi wabo yantare. Jewe kandi turi ku ruhande rumwe, nagukubita asa ngora iki? Yarebye inyuma, mama we! Mwana w'umukobwa umwe wabyumvisha ari muri bisi, akumva umukecuru urengana yamukurikiye do goto. Ha, ha! Mugeri umukobwa ubangutse, bikangamo, bikangamo. Turi umukobwa, turi umukobwa. Ha, ha! Bimeze bite filime ko nayizanye? Ariko arabanza yikura umwitero, nambika hariya tuje shot. Go! Uretse! Rabbit! Jya mu bagabo! Kobwa! Bagutse cyane! Shaolin! Kobwa! Gahita aryamo n'agafoto. Reba filime! Umukecuru arika. Kangamo! Kubisa abagabo! Kubisa abagabo! Kubisa abagabo! Iyi nshinzi! Barumiwe! Umukobwa araduhora iki? Umukobwa yarabakubise. Muri twe hari uwamuteye inda yihakana umwana, barumirwa, bakureyo ubuyuyuzo. Gegege kobwa bagutse cyane, bagutse cyane, mfite imibare rubi. Mukobwa kivayo do do gegegegegege rubi rimwe do punch poko. Mukobwa arandenganye do. Buretse banza reba umukecuru, umukecuru yumiwe. இவங்க இடத்துக்கு நீ அடிச்ச போலி பத்திரம் எங்க இருக்கு? Ibipapuro bya fake mwagiye gucurisha bya UPI birihe? அந்த document We, ibipapuro bya UPI bya fake twacurishije twiyitirira ikibanza cy'abandi mubizane. Umukecuru arumirwa. Uyu mukobwa ni marayika umanutse mu ijuru, urebe. அதை கிழிச்சு போட சொல்லு. Ibyo bipapuro mu bice, tutazongera kwiyitirira ubutaka bw'abandi. இன்னொரு தடவை இந்த மாதிரி ஆளுங்களுக்கெல்லாம் யாரும் இல்ல. Nimwongera gufatirana abantu badafite kivurira, batishoboye, mutekereza ko nta muntu wabatabara, உனக்கு ஞாபகம் இருக்கும். Uzibuke buno buribwe ngo uteye mukura iryinyo mbere yo kongera gufatirana abantu badafite kivurira. Mu Mukecuru, நீங்க வீட்டுக்கு போகுமா? Itahire mu rugo. அதெல்லாம் என்ன உங்களுக்கு எந்த Ntabwo bano bazongera kukumenyera, mbahaye isomo. அம்மா இவ்வளவும் பண்ணி None se bino byose urabinkoreye? முன்னாடியே Utananzi, utananzi. Urebe mukecuru, bose tugiye dufasha abantu tuzi, kumva byazaherera he? Umukobwa arigendera, ukabonye wakayoberaho ni agakobwa kananutse, wakayoberaho kavuga ati ni bwa bukobwa. Kumbe ho! Uyu mukobwa yarakuze, wa mukobwa yarakuze, ni Nila. Umukobwa yarakuze. Tuvuye yaratugaruke hakurino, hari undi uhari, hari umugabo ufite ibintu by'ibipapuro inyuma ye. Hano ari kugenda ameze nk'uri gukora iperereza, ngo hari impanuka yabaye mu ruganda, abakozi 47 bapfira mu nkongi. Uruganda rwa Sanduri Chemical Factory 47 தொழிலாளர் rwaturitse bitewe n'impanuka, abakozi 47 barapfa. பகுதி இல்லை என Leta yahise itangaza ko urwo ruganda aho rwari rwubatse hatemerewe kongera gukorerwa, பட்டுள்ளது. Ndetse hatemewe no guturwa, abaturage bakwiye kuhava, bakava hafi y'uruganda. Hari uwatangiye gutekereza ati bino bintu byari byapanzwe. Ni umugabo uri gukora iperereza. Kampani ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yahise iza gufata aho hantu hari hubatse urwo ruganda habaye impanuka, kugira ngo bahatangirire imishinga yo kuhakora ubucukuzi. இருக்கிற அந்த Iyo kampani ahubwo niyo iri inyuma yo kwica abo bantu, bakabyita impanuka kugira ngo bahasigarane bakore ubucukuzi bwabo. Urebe Texas Minerals Private Limited, hano hari kubakora iperereza. Ibi ngibi babikoze no muri Tamil Nadu. Texas minerals இருக்க முக்கால்வாசி project Kampani yitwa Texas Minerals Company, iyi kampani n'imyaka 5 ishize yafashe ubutaka bw'abandi bantu, service இருக்கு. Nabo bakabeshya ko aho hantu habanje kuba impanuka, bakahimura abaturage, iyo kampani ubundi ikahita ihasigarara. Bivuze ngo ni kampani ishobora kuba iza igateza impanuka mu baturage, abantu bagapfa, leta igahita ivuga ati hano hantu ni mu manegeka, abantu batangiye gupfa, tuhimura abantu. Iyo kampani igahita iza igatangira kuhakorera ubucukuzi bwayo bw'amabuye y'agaciro. Bari babanje kubeshya abaturage ngo nuko ari mu manegeka, ngo hashobora guteza impanuka, ubuzima bw'abantu bagapfa, bigatuma abantu babimura. Iyi kampani rero niyo ibikora, niyo ibibiri inyuma. நீங்க வேணும்னா அதுக்காக அவங்க Ira nimutimuka. Rebe filime witonze. Huh. Yeah. Barakwereka amamodoka. Dayalan. Faruni Dayalan, Faruni Dayalan, uramubona? Ariko nuri kutubwira ngo witwa Faruni Dayalan niwo biri inyuma. Bicaye hano mu nama. கம்பெனியோட அடுத்த target Iyi kampani ahandi hantu ishaka kwigarurira, இது வரைக்கும் இந்தியால நம்ம reka turebe niyo handi ino kampani ishaka kwigarurira. Bo baraza bakica abaturage iyo banze kuhatanga ubutaka bakabucukura. Mine பண்ண stones and diamonds விட Mu Buhinde twacukuye amadiyama ahantu henshi hagiye hatandukanye, இந்த black Opal ariko hari ibuye bita ngo ni black opal ridasanzwe. மார்க்கெட்ல இதுக்கான demand Iri ni ibuye ku isoko mpuzamahanga bari kudusaba. கிராமத்துல Iri buye risangwa ahitwa Kikalandu, இடத்துக்கு கீழே munsi y'ubutaka ucukuye fiti z'ubujyakuzimu 1500. பெரிய black Opal கற்பாறை இருக்கு. Basanze munsi y'umusozi muri fiti 1500 hasi, 150 feet into hariho ahantu dushobora kuba twakura market worth iryo buye. more than 7 Iryo buye ahantu riri, tuhacukuye twakura amabuye afite agaciro ka miliyari 70. காடு. Kirakadu, hano hari uri kubakoraho iperereza, hari uri kubakoraho iperereza avuga ati aho hantu bashaka gucya gucukura ayo mabuye y'agaciro hatuye imiryango 800 y'abaturage. ஒரு சின்ன Ni மலை ubwoko bw'abaturage bwibera aho hantu buhamaze ibisekuru. பார்த்துட்டு இருக்கிற அவங்களுக்கு Guhinga nicyo kibatunze. காடும் தான். Bibera mu misozi, bagasenga ibigirwamana byabo, Varun. nta kindi bakora. Search team last Imyaka 5 ishize, மலையில ஒரு rape umukire bita Varun Dayalan conduct பண்ணிட்டு இருக்க ubwo butaka bwabo ari kubukoraho iperereza, ashaka ibuye ridasanzwe riri munsi y'ubwo butaka bw'abo baturage. We have two problems to face. Ikibazo, leta yatwimye uruhushya rwo gucukura aho hantu abaturage batuye. என்ன problems? Kubera iki? 1500 feet கீழே நம்ம drill பண்ண Turamutse ducukuye fiti 1500 z'ubujyakuzimu, pressure and byahita bitera pressure vibration na vibration, cause a huge hakahita haba icyo bita ngo ni inkangu, landslide. Harya siyo bita ngo ni inkangu? Ubutaka bukamanuka bukaza bugasenya amazu y'abantu, kubera ko twacukuye cyane tugatera iyo pressure mu butaka na vibration, அந்த கீழே landslide ikahita iba. அந்த லேண்ட்ஸ்லைட்ல மூழ்கி Igiturage cyose cya Kirakadu, 1300. abaturage bagera ku 1300 bahita bahasiga ubuzima tugiye gucukura amabuye. Government நம்மளுக்கு அங்க Ibyo rero nibyo bituma guverinoma itaduha uburenganzira bwo kujya gukora ubucukuzi muri ako gace, kugira ngo abaturage badapfa. Ikindi kibazo cya kabiri dufite environmental ni umugabo wigize ngo umuhanga cyane ngo wo kurengera ibidukikije. Hari abantu buriya baba barihaye gahunda ivuga ngo twebwe turwanira uburenganzira bw'ibidukikije, nta kuza musagarira ibidukikije. Uwo mugabo ari kudukoraho iperereza. எல்லா ப்ராஜெக்ட்ஸையும் Uyu mugabo projet zose twakoze dukoraho iperereza, arashaka kuzadutamaza akadushyira hanze. All over previous. Projet zose twakoze afite data zazo. So we have to handle him too. Tugomba nawe kubanza tukamwica cyangwa se tukamukura mu nzira Next. mbere yuko dukora indi projet yacu. Abagabo barashaka kujya gucukura amabuye ahantu. Niyo byabasaba kwica abaturage 1700 bahatuye bishwe n'inkangu. Urebe filime, bariya ni abandi. Twigarukire muri rwa rugo, dore wa mumama. Mama, nakererewe. Wa mukobwa wacu dore nguyu, mwana wa, amuzanira umureti mu gitondo. உனக்கு ஒரு விஷயம் Mwana wa, reka nguhe amakuru, ni papa we. இல்லைங்க, புருஷனை எவ்வளவுதான் காதலிச்சா Abagore bakunda abagabo babo cyane, ariko abagore iyo bamaze kubyara, urukundo bakunda abagabo babo bahita barubakuraho bakarukunda abana babo, sibyo? பொண்டாட்டி மேல லவ்வே ஜாஸ்தி ஆகும். Mu gihe sha abagabo bo iyo ahubwo abagore bababyariye, aribwo urukundo rwose batangira kuruha abagore no kurusha uko baruha abana. Ariko papa, ko ufite amatiku, wabaye iki? மொத தோசை உனக்கு. Ni ukubera ko nari nguhaye ibiryo mbere y'uko mbimuha. Ibiryo sheri yari afite n'amaganya. Yeah. உங்க Mama we ntagasanzwe. நம்ம Rebe. இன்னைக்கு first day office. Mwana wanjye, n'ubwa mbere ugiye ku kazi, uncle. சாப்பிட்டியா? இனிமே தானே. Rebe. Egmore தானே ஆபீஸ் சொன்னேன். டெய்லி எப்படி போயிட்டு வரலாம்னு இருக்க? We, uragera ku kazi gute? Baraza kumfata, namagaye taxi voiture. Wirinde. Umukobwa ni umunsi wa mbere agiye mu kazi, yaje na taxi voiture, aza ku kazi, ni umunsi wa mbere ku kazi. Uyu mukobwa umubonye wamuyobera, ni agakobwa gato keza kari aho, nka bwa bundi mujya mubona i Kigali mugashaka ubumenyera. Buriya bukobwa buzabakubita kano ano makarashika. Rakesh. Rakesh. She's a fresher. Uyu mukobwa ni mushyashya, mwigisha akazi. Umukobwa yaje hano, baza kumwigisha akazi, tangira akazi mu bintu bijyanye na call center, atangira kujya yitaba. Umva, amafaranga tuzayishyura nyuma y'iminsi 2. Barakwereka oncle we acuruza imiti. Umukobwa iyo avuye mu kazi nimugoroba, araza agaca muri farumasi ya oncle we, akamufasha gucuruza imiti. Kuva ari umwana yamufashaga gucuruza imiti, akanagaruka akarekura imigeri, umubonye wamwibeshyaho. Abakobwa b'i Kigali bajya bambaza ngo: "Ariko Rocky, kuki utajya udutereta? Kuki utajya utwaka basi nimero ya telefone?" Kandi narabonye imigeri mukubita, narabonye iyi filime. Reka reka mama, ati iki gikobwa kinkubitiye mu ruhame si imigeri myinshi, njye ni inyama ninja. Urabe umukobwa asigaye atoza karate, yarenze urwego rwo kwiga, nawe asigaye atoza karate. Ariko iyi televiziyo wazayihinduye, oncle? பார்த்து தலைதான். Iyi televiziyo ya oncle yo kuva ari umwana irapfa. Umukobwa arinza kuri iyi televiziyo, oncle yanze kuyigurisha. மாத்தணும், அதுக்குள்ள என்ன? Umva, twaguze firigo nshya, none uragira ngo tugure na televiziyo nshya. இவ்வளவு காசு எடுத்து வச்சு என்ன பண்ண போறீங்க? Asa amafaranga yose ukorera uyashyira he, oncle, ku buryo utanagura televiziyo? Televiziyo imaze imyaka 20. ஆ, உங்க தொல்லையில இருந்து தப்பிக்கிறதுக்கு தான் காசு சேர்த்துட்டு இருக்கேன். Umva, amafaranga yanjye mba ndi kuyabika ngo nzagure inzu kugira ngo nguhunge pe, kuko ugira amagambo menshi. Ntari buzantumire mu nzu yawe nshya, basi twirukane imbeba. TV ஓடும், நீ ரிமோட் உடைச்சிடாத. Iyi televiziyo ndacyafite nk'imyaka 10 yindi mbere ntarayihindura. Oncle yanze guhindura televiziyo. Umukobwa akiyizira mu kazi gake gake, taxi voiture nijoro ikamutahana, akagenda agaburira umushoferi umutwara, ni umusare. Ni urugendo rurerure akora agiye mu kazi. Bimeze bite? Nijoro akaza gucuruza imiti, abashaka ibinini akabibaha. Yeah. முதல்லயே தண்ணி எடுத்திருந்தா வேலை ஈஸியா போயிருக்கும்ல. Hakuno no kumbe hari abari gucukura. Muzehe ari gucukura icyobo inyuma y'urugo cy'amazi. இது மட்டும் போதுமாண்ணா? போதும்பா, ஆல்ரெடி உள்ள Nimba ari icyobo kizajya gicamo amazi ya dushe imwe, kino si kibaye? Yego. இங்க ஒரு பாத்ரூம் பிளான் பண்றேன். சரிண்ணா. Sawa. ஏ, இதோட சேர்த்து வேற ஏதாவது சின்ன சின்ன வேலை Nugira n'ikindi ukenera wazaduhamagara tukaza kugufasha. Ni muzehe mu rugo, abari mu kazi, icyo bari gucukura mu rugo, inyuma y'urugo. Barakwereka hakurino. சொல்லுங்க சார். Afande. குடோன்ல வச்சிருந்த அரை கிலோ கஞ்சாவை இந்த பரதேசி Hari ikigoryi cyacitse. இப்ப மட்டும் இன்ஸ்பெக்டருக்கு சீஸ் பண்ணி வச்ச Gicikana n'ikiro cy'urumogi, turi kumuhiga, baratwica. நம்ம காலைல கோர்ட்ல சரக்கு புடிச்சு பண்ணி Ibyo biyobyabwenge twari kuzabyerikana ku wa mbere mu rukiko. Imfungwa yaturutse gereza yiba n'urumogi polisi iba yarafashe bajyana nk'ibimenyetso. உனக்காக நான் எவ்வளவு பண்ணிருக்கேன். Nagukoreye byinshi. என்கிட்ட இல்ல தானே sir? Ukuri urwo rumogi ntarwo mfite. இல்லையா சார், ஐநாவத்துல நம்ம தம்பி ஒருத்தர் புதுசா சரக்கு இருக்காரு. நான் சொன்னேன்னு போய் அவர்கிட்ட சொல்லுங்க, கண்டிப்பா கொடுப்பாரு. Okay, yamubwiye umuntu ajya kureba kugira ngo amuhe urwo rumogi. Ni afande, bamwibye urumogi, agomba gushaka urundi kugira ngo bazarutange nk'ibimenyetso ku wa mbere. Duty முடிச்சு நாளைக்கு காலைல வீட்டுக்கு வந்துடும். சரி, நான் அப்புறம் கூப்பிடுறேன். ஓகேங்க. Chérie, nindangiza akazi ndaza gutaha. Uretse gato. ஹரிஷோட parents teachers meeting அன்னைக்கு Ejo hari inama வராம சொதப்பின மாதிரி தயவு செஞ்சு திருப்பி அவனை hurt ku ishuri y'ababyeyi. Umwana uzahagere umwiteho. Ejo nzahagera. Nazaba hari ku munsi we ku ishuri, papa ntazamubeshye. Urebe sitasiyo ya polisi. Sir, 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 Chennai நகர்ல காலையில வீட்டுக்குள்ள போது Dukurikije raporo twakiriye, தான் வந்து ஒரு கம்ப்ளைண்டோட அக்யூஸ்ட பிடிச்சாச்சு sir. hari umusore wafashe umukobwa aramuhohotera. ஒரு மாவு கிட்ட போட்டுடலாம் சார். Tumukoresha iki? Afashe umukobwa ngo aramuhohotera nguyu. நாம யதார்த்தமா திரும்பும்போது Umukobwa niyo agiye guhindukira imyenda ye ngo ayizirike neza, பார்த்து டக்கு twe nk'abagabo tureba hirya kugira ngo tutaza no kureba agace k'ubwambure bwe gato. கீழே வரைக்கும் உடம்பெல்லாம் None weho uratinyuka ugakorakora umukobwa. எந்த அசிங்கமும் இல்லாம இதெல்லாம் Gute mutagira isoni? ஆ? சாமி Sami, கையெழுத்து புடி. Nzanira akaboko kakora k'uyu mukobwa nkwereke w'abandi. Barakubita, baravuna. Mu Buhinde bafata ku ngufu abakobwa cyane. Icyo gihugu umenye cya mbere ku isi gifata abakobwa n'abagore ku ngufu, babigize nk'umuco. Iyo leta igufashe rero iravuna. Baravunnye akaboko, barakubise ngo kafashe umukobwa. Tuvera tugaruke mu bugeto. Hano hari umumama utetse mu gikoni gake gake. Hano hari ikiri kurya, ni ikigabo kirabicira we. சோத்துல உப்பே இல்ல. Ibiryo byawe birabishye watetse. ஒவ்வொரு சமயம் எத்தனை வாட்டி சொல்றது உனக்கு? Ni ryari nakubwiye ngo ujye ushyiramo umunyu wumvikana? ஒழுங்கா சமையலினா Wagize ukabyitekera. Umva umugore. ஆரம்பிச்சிட்டான். Uriya mugabo nawe ntanyurwa we. வாடின்றல. Ndakubwiye ngo banga ukantu umugore yamutekeye. அம்மா கத்தினே இருக்க. Kuki usakuza cyane? Ariko njye ndi gusakuza nkubwira ngo watetse ibiryo bibishye, urushyi. கத்துறனா? Genda asakuza amena n'ibyo bari bagiye guteka. அடியா? Unkubita. அடி. Nkubita cyane nushaka unyice. நான் பொண்ணுமா? Njye ngo njye nza niyongereremo umunyu sha. சரிடி இப்படி எல்லாம் பேசுற? Nsigaye mvuga ukavuga. விட்டு போச்சா? Njye sinumva ukuntu wagiye umenyera bigeze aha. வாய விட்டு போச்சா? Ngo narakumenyereye. நல்ல OK, ngaho uvuga ibyo ushaka. கேச வாங்கின்னு உள்ள போயிட்ட. Umaze iminsi uri muri gereza, warafunzwe. செத்துட்டு கிடந்தோம். Nasigaranye abana ari njye ubarera. உப்பு இல்லையா? Njyenyine waragiye gufungwa kubera amafuti yawe, nsigara ndera abana. None nawe ufunguriwe uje umbwira ngo umunyu ni muke mu biryo. வாடகை கொடுக்கலாம் தெரியுமா? Tumaze amezi 6 tutishyura ubukode bw'inzu. உனக்கு வக்கு இருக்கா? Nta n'amafaranga ufite yo kwishyura inzu, ariko uri gusakuza we. அவள் தான் உனக்கு. Nkwiyame. அவ்வளவுதான். Nyiyamira iki? வீட்டு ஓனர் வருவான் வந்து Ejo nyir'ibyondo azaza kudusohora mu nzu. Nimba uri umugabo basi ejo uzamwishyure amafaranga y'inzu mbere yo kuza gusakuza. அதுக்கு துப்பு இல்ல. Ibaza umugabo utabasha no kwita ku muryango we, utabasha no kutwishyurira inzu ngo uduhahire, சோத்துல warangiza ukaza utongana mu rugo ngo umunyu ni muke mu biryo. Kandi koko birumvikana, byibura wagaceceka. Umugore ahita anacira. Jejejejejja. Umugabo ntago yahashye, umugabo ntago yishyuye inzu, ariko akaza asakuza ngo umunyu ni muke mu biryo. Ariko abagabo menya nabo badashobotse, ntago nzongera kubavuganira. Undi gutusha utinyuka ukaza ukarya nyine ukicara utanahashye narasiye ko rubanda mugira na appétit yayo, appétit nk'iya mikorojene. Mikorojene nayo iba muri ibyo bintu yabikora ntako nino. Yeah. Hello. Alo. ஏய் phone பண்ண டக்குன்னு எடுக்க மாட்டியா நீ? We, bigutwara igihe kingana iki kwitaba? Besra. Hamagaye abandi barara. Eh? Byagenze bite? என்ன பேசுனா? Narakaye mwana. குடும்பத்தை பார்த்தா அவன் மேல கை வைக்க முடியுமா? Umugore wanjye bisa nkaho yansuzuguye mpaka nongeye kubona amafaranga. Mana, nshakira akazi. காசு இருந்தாதான் இவங்க நம்மள மதிக்கிறாளுங்க. Umva, ntabwo uzi ko se abagore batwubahira icyo tuzana mu rugo? விட்றா. Ah, mu gihe nta mafaranga uzana mu rugo se umugore yakubaha gute udaha? கிருபானுங்க. Ariko uzi ko cya kibazo atari icyo muri Afurika gusa, no mu Buhinde? சொன்னேடா என்னடா ஆச்சு? Wambwiye ngo uraza kunshakira akazi, vugana n'uriya mugabo. உன்னை பத்தி அண்ணன் பேசிட்டேன்டா அவர். Ejo naramuvugishije. அண்ணன் ஃப்ரீயா இருக்கிற. Arashaka kubanza agahura nawe. Seriya. Mukabonana mbere yuko aguha akazi. Urebe filime witonze. Barakwereka wa mukobwa ari ku kazi. நிலா. Nila. உன்னை இனிமே அந்த சிஸ்டம் யூஸ் பண்ண சொல்லியிருக்காங்க. Baravuze ngo ugiye kujya gukoresha imashini iri hirya. என்னாச்சு? Iyi nakoreshaga sibaye iki? இதுதான் உங்களை இனிமே அந்த system use பண்ணி. Manager aravuze ngo iyi mashini iveho ujye gukoresha indi. Umukobwa baramwimuye aho yakoreraga, ajye kwicara ahandi. Sir இனிமே Kayari. அந்த system use பண்ணி. Ugiye kujya gukoresha sisiteme ya Nira, nawe akoresha iyawe. Umukobwa yikangamo. Barabaguraniye amamashini. Umwe aho yakoreraga baramukuye, bahazana wa mukobwa wacu Nira, umukobwa witurije, mubonye wamuyoberaho. Icara hano akamashini ke. Kumba haje cya manager muri office, cyagira ngo kijye kimureba kimwiyegereza. Hari ukuntu manager avuga ati kariya gakobwa ni keza, mukazane gakoreraho nzajya nkareba, ariko kiriya kigabo kindeba cyane nicyo cya manager we, nzajya nkora nkureba. இங்க இருக்கிற Noza amaso. முடியாதுங்க சொன்னாலும் போக மாட்டானுங்க. Bari abantu ntabwo twabimura, ntibumva. என்ன? Bari abantu bashobora kwigaragambya. மட்டும் போயிருச்சுன்னா Bigaragambije bikagera kure, nta kintu namwe nabafasha. அதனால இந்த விஷயம் Sasa abantu mbere yo kuza kwimura abaturage buriya barabanza bakajya kuvugana n'ubuyobozi bwo hejuru, bakababwira ati bariya abaturage mwabimuye hariya hantu, buriya butaka ko hari indi mishinga dushaka kuhakorera. Abayobozi bati abaturage nibigaragambya se tuzakora iki? வெளியில தெரியாம இருக்கிறது நல்லது. Twabigira ibanga ariko. எவ்வளவு ஃபீட் சொன்னீங்க? Muzacukura, 500. tuzacukura feet z'ubujyakuzimu 1500. Feet வரைக்கும் எந்த பிரச்சனை Njye nabasabira uruhushya ruvuga ko muzacukura muri feet 300 z'ubujyakuzimu, noneho mwebwe mwashaka mukarenza mugacukura feet 1500. Kandi nibacukura feet 1500 hazahita haba icyitwa inkangu, ubutaka n'umusozi bize biriduke, birimbure amazu y'abaturage bagera ku 1300. ஃபீட்டுக்கே நான் பெர்மிஷன் தரேன். நீங்க உங்களுக்கு எவ்வளவு வேணுமோ அவ்வளவு தோண்டி Zabaye igipapuro cyo gucukura feet 300 z'ubujyakuzimu, mucukura izo mushaka zose. அதுக்கும் சம்மந்தம் இல்லாத மாதிரி நான் பார்த்து Ndetse abo baturage niyo bapfa bigasakuza nta muntu wabibazanamo. 7000 கொடுங்க ஐயா. Harya muzinjiza ngahe? Miliyari 70 nizo bazinjiza, boss. கோடியா? Miliyari 70 nizo muzinjiza. அதுல 15% Nanjye nk'umuyobozi nyine 1000 கோடி munshakiremo miliyari 10, அக்கௌண்ட்டுக்கு. noneho mbyisimamire, mbahe igipapuro mbasinyire. Wumvishije? Ariko mbere y'uko babimura bano bo mu Buhinde, turi mu Buhinde, mbere y'uko babimura bababwira ngo aho hantu ni habi cyane, muhave, hari ibindi bigiye kuhakorerwa. Ni ukuvuga ngo hari abayobozi bo hejuru mu Buhinde babanza guhabwa miliyari 10. Miliyari 10 turaziguha. இருக்கு 1000 கோடி கூட தர மாட்டேன். Abantu 1300 b'abaturage tugiye kubimura, bashobora no guhapfira bakahasiga ubuzima, none ndakwaka miliyari 10 ntuzimpe. Uzi ko nanjye ariko mba ndi mu kangaratete? ஒருவேளை ஃபியூச்சர்ல மாட்டினா Ku buryo bingizeho n'ingaruka ngafungwa nk'umuyobozi. Kurutare. Byibura izo miliyari 10 nanjye mfunguye zazamfasha mu bundi buzima. Muzime abaturage tubagambanire niyo bapfa. He, nuko deal zikinwa, kugira ngo hari ukundi zikinwa. He. Accountant Girish அவர் சொல்லு. Hamagara Excuse me. Comptable wanjye. Ah Girish. Girish. நீ அக்கவுண்ட்ல எவ்வளவு இருக்கு? Dufite amafaranga angana iki muri kampani? I'll check that. Reka turebe, kugeza kureba. Sir, 726 crore. Dufite miliyari 7 na miliyoni 260. வித்துருங்க. Gurisha imigabane, Money. wuzuze miliyari 10. Still. Izo miliyari 10 tuzitange, twunguke miliyari 70. Wumvishije? Ariko miliyari 10 babanze bazihe umuyobozi, abaho uburenganzira bwo gucukura. Nibamara gucukura barabona miliyari 70. நம்மகிட்ட பேசணும். Ndashaka kuvugana na Abraham, muhamagare nona. Filime yacu irihuse cyane, biragusaba kugendana nanjye. Iyo utinze ndagusiga, niko nkora. Bimeze bite? Yeah. Barakwereka hakuno hari umugabo uhari. 1000 கோடிய ஒயிட்டா ஒரு ட்ரஸ்ட் அக்கவுண்ட்டுக்கு மாத்தணும். Umva, fata miliyari 10 uzohereze kuri ya konte yacu, ni deal yihutirwa. உன்னை விட better Nta wundi muntu ntekereza ko iyi deal yayikora utari weho. கால் பண்ண. Niyo mpamvu nguhamagaye, turabahamagaye. முடிச்சிடலாம். Ibyo birakozwe, ibyo birakozwe. Umukire ntabwo umubwira ngo nzabikora, umukire amubwira ati ibyo unsabye birakozwe, bibare nk'aho byakozwe. Ashaka kuvugana na Kiburakani. கரெக்டாக டிஸ்போஸ் பண்ணியாச்சுண்ணா போலீஸ்கிட்ட எந்த எவிடன்ஸும் மாட்டாங்க. Imirambo namaze kuyisha, polisi ntabwo bazamenya iyo mirambo ahira. Umva ibiganiro abakire baba barimo hano, ariko telefone irasonaburitse. சொல்லுவார். Yego. முடிக்கணும். Hari umuntu dushaka kwitaho. Matter. Mumwice kandi birihutirwa. உங்ககிட்ட இந்த வேலையை கொடுக்காம. Niyo mpamvu nguhamagaye kugira ngo nohereze abasore banjye. Environmentalist. Ni umugabo ngo wigize umuntu ushinzwe ngo gukurikirana ngo iby'ibidukikije, ngo uharanira uburenganzira bw'ibidukikije. Karthikeyan. Bamwita Karitiyani. எல்லா டீட்டெயில்ஸும் உனக்கு. Agiye koherereza aderese ze, mumwiteho. Sawa, mumwice. Umugabo agiye gukora ubucukuzi, abantu bavumbuye ko ariwe wimura abaturage ku bw'inyungu ze, இவ்வளோதானா இருக்கு? Bagashaka kumushyira hanze, agomba kubica. Hari ubahamagaye. நான் கூப்பிட்டீங்களாண்ணா? Muvandi, waruntumyeho? Baravukana. Phone பண்ணான். Faruna arahamagaye. உடனே முடிக்கணுமா? Hari umuntu ashaka akapfa. Details பண்ணிக்கிட்டே இருக்கு. Mani agiye kuguha amazina ye na aderese ze, umwice. Reka njye kumwica. Ibaza, ariko niko kazi bakora, nta nubwo abaza ngo turamwicira iki se, ngo mbese ngo yakoze icyo ya. Hari umuntu dushaka apfa, reka njye kumwica. Deal ikaba irarangiye. Umukire asiga atanze amategeko ngo bajye kwica abantu kugira ngo akore ubucukuzi buhagaze miliyari 70, abaturage bimurwe cyangwa bapfe, ibyo ntabwo bimureba. Agahita aza no gukaraga ifiriti kugira amagara y'abari mazima. Izo miliyari 70 ntabwo wazazirya utameze neza. Hey, ugomba gukora siporo. Abagabo bahise bapakira imipanga mu modoka, bajye kwica, bajye kwica. Nakubwiye ngo wabonye ibihinde byinshi, gahinde k'umwaka ndakazanye ku gasobanuye films.com. Bimeze bite? தியா, நாளைக்கு என்னோட birthday. Ya, ejo ni isabukuru yanjye. Ejo nimugoroba uzaze dukatane keke. Mama yambwiye ngo ntumire inshuti zanjye, wazazana akana kari ku ishuri kari gutumira abana bigana, namwe muzaze ku ishuri dusangire keke. Ni akana rebe filime. Yeah. Bimeze bite? Yeah. அப்பா, பர்த்டேக்கு friend. Papa, inshuti nazitumiye zanjye ziraza kuzuye. Ni wa mugabo bashaka kwica, ngo ushaka kumena amabanga y'abakire. Wa mugabo bavuze ngo yicwe. Yeah. Urebe filime. நீங்க கிளம்பலாம். இதுக்கப்புறம் Yeah. Ibisigaye ndabyitaho. Yeah. Urebe umugabo ava. Uyu nguyu niwe ushaka kumena amabanga y'abakire, agaragaze ko ari abakire aribo bica abantu. Bamaze kugera mu rugo rwe, bafite n'amaraso. Umugabo yakuye akana ku ishuri gake gake, mu rugo rwe bahageze. Akana kari gafite isabukuru uyu munsi. Abicanyi bageze mu rugo. Urashaka ngo guharanira uburenganzira bwa muntu ngo no gukora ubuvugizi, buriya buntu mwe ngo bwo gukora ubuvugizi, bano banyamakuru bo mu Buhinde ngo n'abarengera uburenganzira bw'ibidukikije, uyu ngo akora ubuvugizi. Yasanze umugore we bamwishe, ngo ashaka gukora ubuvugizi bw'abaturage bicwa. Gukora ubuvugizi abagabo bari gukorera amafaranga, ibyo bintu bibiri birahura? Ntabwo bihura. Urebe filime. Bicanyi baje. Uyu yari kurira ngo umugore we bamwishe, kumbe nawe bamuziye. Umugabo abatanze gahunda ngo yicwe bari gukina agatenisi. Abakire baratanga gahunda ngo bakwice, bakikinira, bagakora siporo, amafaranga bakayinjiza akabarwa, ugapfa miliyoni zikinjira, ntuzanibukwe, amafaranga ari kwinjira. Umugabo bamwicanye n'umugore we n'umwana, ngo yari ari gukora ubuvugizi. கரெக்டா இருக்கு. Amafaranga yose arimo nayabaze ni na Aburahamu. Bahita bamukubita inote y'100, barayifotora y'amarupi. Inote barayimwoherereje hakurya aho bayoherereje, bamuhereza inote y'100. நோட்டோட துபாய்க்கு போய் Iyi note y'100 ayijyana i Dubayi. Number 14. Uyijyana ahitwa Justak Villa ku muhanda wa 14. Just பின்னால Shinari muri Dubayi, uyibahe. 1000 கோடியை ஒயிட்டா நீ சொல்ற ட்ரஸ்ட் அக்கௌண்ட்டுக்கு மாத்திடுவாங்க அவங்க. Nubaha iyo note y'100, bazahita bamenya ko bagomba kukoherereza miliyari 10 kuri konti. இன்னைக்கே மெயின் டீலர் அக்கௌண்ட்டுக்கு பணம் போய் சேர்ந்துரும். We ni ukubaha iyo note ukayibereka, iyo mibare iriho. Buriya buri note igira imibare yayo. கொடுத்தா நீங்க Nubereka serial number iri kuri iyo note, leta baguha amafaranga. Iyi note bivuze ngo n'umugabo agomba kuyirinda n'umutima we wose, ifite agaciro kangana na miliyari 10. அந்த கார்த்திகேயன் 6 மாசத்துக்கு முன்னாடி ஏரியில Amezi 6 ashize, uriya mugabo Karitiyani Maleke. yaradufungishije ngo kubera ko twakoraga fraude y'umucanga, ngo twangiza ibidukikije. None natwe twamwishe, mudufunge. Twamwicanye n'umukobwa we n'umugore we. Bano bagabo barakwica kugira ngo hatazanamenyekana cyangwa hagakekwa impamvu y'abakwishe, bagahita bohereza abantu bagomba kujya kuvuga ngo nitwe twamwishe, bagahita banahimba indi mpamvu itariyo yatumye bakwica. Kuva abamwishe baje kwirega kuri polisi, twabafashe. Umukire ari gukora siporo. Abantu nicisha nkabona amafaranga, nakoze siporo ngo mbe ndi fit, aya mafaranga ntago nazayarya neza, nazaba ndwaye. Wewe, umukobwa ari muri taxi voiture igiye kumutahana, manager avayo. இனிமே நானும் இந்த கேப் தான். We narimutse, sohoka muri taxi voiture nyigendemo. Uyu ni manager, araza yicara inyuma, bajyane. Rebe bajyane muri taxi voiture. Umuwa mbere asigarana umukozi, manager asigarana na ka gakobwa. Amaze iminsi akimuriye icyicaro ngo bicarane, nako kicarana akareba. சேர்ந்து one month ஆகுது. Harya umaze ukwezi ukora ku kazi kacu. Salary எவ்வளவு சொல்லிருக்காங்க? Baguhemba angahe? 30,000. K. 30,000, utwo dufaranga kari duke. Buriya hari ikintu twakumarira umukobwa mwiza nkawe, nka ba Banyakigali, ariko ntugire ikibazo. Promotion கிடைக்கிற மாதிரி. Nzakora uko nshoboye nka manager ngo ufashe bakuzamure mu kazi, utangire uhembwe amafaranga menshi. இங்க யார் எவ்வளவு வேலை பாக்குறாங்கன்றது முக்கியம் கிடையாது. Nta nubwo ari ngombwa rega ngo ube ushoboye akazi cyangwa uba ukora cyane. வேலை பாக்குறாங்க. Njye raporo nzagutangira nka manager nyiha ibukuru, nzababwira atuye umukobwa mu muzamure rwose, arakora cyane, bakuzamure. மேல இருக்கிறவங்களுக்கு கொடுக்குற report. Ntabwo ari ngombwa ngo wivune. Icy'ingenzi ni raporo nzakora gitangira gukora kora umukobwa. Ngewe icyo usabwa ni ukumpa, ubundi nkakuzamura. Niko abakobwa benshi bagenda bazamuka mu myanya bo mu Buhinde. Nase ko abana bacu bitonda. Hey, ntabwo ari ngombwa ngo ube ukora cyane, akazi urakabona iyo witaye ku mukire. Gitangira gukora kora umukobwa. அண்ணா காரை கொஞ்சம் ஓரமா Muvandi, parika ku ruhande gato nkwereke. Umukobwa yahise avuga ngo parika ku ruhande. Uyu ntabwo ari bwa bukobwa bakorakora, uyu ni karashika. Umukobwa akinguye umuryango, urafunze. Unlock பண்றீங்க. Umuryango uwukingura. இந்த டைம்ல இங்க இருந்து எப்படிமா Ntabwo nafungura umuryango ngo usohoke iri joro wa mukobwa we, amabandi yakugirira nabi. அதுவும் இல்லாம இந்த ரூட்ல bus. Hano nta na bisi zihaba. Unlock பண்ண சொன்ன. Ntabwo ari njye ugiye gusohoka rega. இல்லண்ணா. Ntabwo ari njye. Go! Maba jinga mwe baba manager mufatirana abakozi. Aba manager benshi baryamana n'abakobwa babeshya kuzabazamura mu kazi. Urebe aramukanda. Aramukanda. Yeah. Huh. இப்ப Yeah. Mugeri manager bamusohoye nabi, umukobwa yaramukubise. Umukobwa umubonye wamuyoberaho. நீங்க வண்டி எடுங்க. Twigendere musaza we. Permission இல்லாம வேற Ntago nasiga umugenzi gutya namusabye uruhushya. Reka mbanze mubaze ko ashaka gusigara. Bose mbasige hano nta kibazo cyamba twari. நான் பாத்துக்கிறேன். Oya, igendere, nageze aho najyaga boss. Esa uru rusare narwo rurashinyagura. Ntago nasiga umukire mu nzira namubajije nimba ashaka gusigara, ngo umukire mbasige cyangwa ngende. Mbega igikobwa gikubita we, cyamuvunnye ijosi. Hari ibintu mwihaye byo kumenyera abakobwa, mujya mubona ntatereta abakobwa mukagira ngo niye mpamvu barakubita. வெட்டுங்க. என்னடா கிளம்பிட்டியா? ஆ கிளம்பிட்டேண்ணா. Mbaraga nifite. வர வழியில திருநாகேஸ்வரம் போயிட்டு தான் வருவேன். ஒரு 2 நாள் ஆகும். Umva, njye mbaye ngiye, nzagaruka mu minsi 2. Agiye mu cyaro, ni umuvandimwe we. வச்சிடாதீங்க, மாத்தி மாத்தி பாத்துக்கோ. Umva, farumasi yanjye izakomeza ifunguye, nira nazajya ava mu kazi ajya ajya kuncururiza muri farumasi. Oncle aragiye, niwe nyiri farumasi. Aravuze ngo uriya mwana w'umukobwa nazajya ava mu kazi ajya amucururiza farumasi. என்னங்க? Chérie. நிலாவுக்கு ஒரு வரன் வந்திருக்கு. Nira umukobwa wacu வேலை பாக்குறாரா. Namuboneye umugabo ushaka umurambagiza ufite akazi keza. கல்யாண ஆல்பத்துல நிலாவோட போட்டோ பாத்திருக்காங்க. Ngo babonye amafoto ya Nira, babona ni sawa. பாக்க வீட்டுக்கு வரட்டுமான்னு கேக்குறாங்க. Barashaka guhura nawe amaso ku yandi umukobwa wacu. வேலை சேர்ந்திருக்கா? Umwana wacu nibwo akibona akazi. காலத்துல பொண்ணுங்க கல்யாணம் பண்ணிக்கிட்டாலும் Muri iyi minsi rega umukobwa niyo atashaka umugabo, அவங்க சொந்த கால்ல அவங்க நிக்க முடியும் அப்படிங்கிற நம்பிக்கையும் தைரியமும் அவங்க aba agomba kubanza kwiyumvamo ko ubwe yabanza akigira, akabaho yigira, atari ukuvuga ngo ashingiye ubuzima bwe ku mugabo. Uwo ni papa. Umwana wacu reka tureke kwihutishiriza ibyo kumushakira umugabo, abanza akora akazi ke, nibwo akigatangira, harye ku mafaranga, yumve ko nawe yakwigira, atari ngombwa kudependinga ku mugabo. வரும். கொஞ்ச நாள் Umwana wacu natangira gukora akazi nawe akabasha kwigira, azigirira icyizere. Reka tumureke abanza akore, yitunga, abone ku mafaranga ye, yigire. Buriya uko umukobwa wikorera akinjiza amafaranga ye, aba atandukanye n'umuntu utarigeze ukorera amafaranga ngo yumve imvune zayo. ஷப்பா, இப்படி எப்ப பார்த்தாலும் Nawe izo filozofi zawe rero umugabo wanjye utangiye kuzana. முகம் மேல இருக்கிற அக்கறை மாதிரி தான். Nanjye rega umukobwa wacu mwitayeho nk'uko umwitayeho. இப்ப பார்க்க ஆரம்பிச்சாதான் ஒரு 2-3 வருஷத்துல Ariko muri iyi minsi nibwo twamubonera umugabo mwiza umukwiriye. கல்யாணம் பண்ணி கொடுக்க போறது இல்லையே. Reka n'ubundi ntabwo mvuze ngo ejo mu gitondo bahite bamushaka. எனக்கு அவளுக்கு Ariko njye nawe na Nira tugomba gushyira hamwe நான் கூட வேணாம். tukamuhuza n'umugabo. தப்பு. Umva, உனக்கு என ntabwo ari njye nawe tuzashakira umwana umugabo. அவளுக்கு மட்டும்தான். Icyemezo cy'umukobwa wacu cyonyine nicyo tuzashingiraho mu gihe azatubwira ngo uyu niwe yakunze, niwe ashaka kubana nawe. Ntabwo ari njye nawe tumuhitiramo uwo babana. Ntabwo ari nk'aba babyeyi bagurisha abana kubera inzara iba iri mu rugo, ngo yango twakuboneye umugabo rwose ufite amafaranga, bariya bareke. சரி. Papa aravuga ati igitekerezo cy'umwana cyonyine nicyo tuzagenderaho. Naramuka avuze ngo ndashaka uyu, ubwo niwe bazajyana. Ntabwo ari twe tuzamubwira ngo jyana n'uyu. Sawa? ஓகேனா மட்டும்தான். Sawa. ஓகேவா? Umwana wacu naba yishimye nta kibazo. மாப்பிள்ளை வீட்டுக்காரங்க அவளை பத்தி ஏதாவது விசாரிச்சாங்கன்னா நாலு பேர் நல்லதா சொல்லணும். Ikindi, tugomba gukora uko dushoboye umukobwa wacu. Rega buriya abahungu nibanabaza amakuru ye hirya no hino, bazasanga ari umwana mwiza. Rero ndakwinginze, CV விடுறத கொஞ்சம் நிப்பாட்டுங்க. Umukobwa wacu ugerageze aba yitonze, yitwara neza. யார் மேலேயாவது Sinshaka umukobwa wacu muri iyi minsi, dore nindwanya kubita umuntu, umugabo uzajya kumushaka akamutinya, akavuga ngo umukobwa wanyirirwa akubita abagabo. இழுத்துட்டு வந்துகிட்டே இருந்தா Uriya mwana wacu ahora ateza ibibazo. ஒன்னு நினைச்சு பார்க்கவே Njyewe mbona kakwibagirwa n'umunsi w'ubukwe bwako wageze. அவ கொஞ்சம் அடக்க ஒடுக்கமா இருக்க கத்து Uriya mwana utangire tumwigishe kwihangana, gutuza, kutarwana mu bintu byose. Sawa? Kumbe yatangiye gukubita abagabo bakorana nawe. Ibaza umugabo rero wajya gushaka umukobwa agasanga uwo mukobwa. Manager, nari nkuzaniye raporo. நேத்து night heavy work போல. Ariko nijoro ubwo wari uri kuryamana na kariya gakobwa gashya, amenya kakuvunnye ijosi, unyumvire. அப்படிலாம் ஒண்ணும் இல்லையே. We, ntabwo twaryamanye. Bro. Rekera wakubeshya. Ijoro ryahise nakwiboneye uri kuryamana na kariya gakobwa, watubonye he? Dancing car. Nabonye imodoka mwari murimo iri kubyina. Gap ரோட்டர்ல நின்றுச்சுல. Mwatwaye mugeze mu nzira, ubwira umusare aparika mu nzira imodoka, nanjye nari ndimo ibacaho, mbona imodoka iri kubyina rwose, mpita menya ko uriya mukobwa muri kuryamana. Kumva umukobwa yari ari kumukura amenyo. Mani, mu cyumweru kimwe kariya gakobwa muhise muryamana, munaryamanira mu modoka mwana. Ah, kumva ko cyane twahise turyamana. Kariya gakobwa karoroshye kuryamana nako. சும்மா பேச்சு போட்டாலே போதும். Nawe ushatse wagenda ukamuvugisha mwaryamana. Genda ugerageze amahirwe yawe, uriya aroroshye, ni indangare. முதல்ல Ni akarangare. Iyi niko abahungu baba bari kuganira ba Kadafi na ba Jamari Mbumba, ngo uriya se ngo ni akarangare se, ngo yi n'aba Savimbi. Umusa ni akarangare. கண்டுபிடிச்சிட்ட. Nawe ariko uzi kureba indangare nkanjye, genda urebe ukarebe ni akarangare, birahita bicamo. Kumba aramushoye. Nila. Umukobwa ari hano, bite Nira? Hi. Bite? Abakozi bamukunze bari kumusuhuza. Nira sha, urarenze, uri umuhatari. Turajize bano bakobwa ko bari kunshimagiza. Nakoze iki ko abakozi dukora n'abakobwa bari kunshimagiza? என்ன bro? Byagenze gute, bro? சிங்காரா. Nawe nijoro si imodoka yakubyiniyeho? Umukobwa mwaryamanye, twaryamanye, wanshutse. Super Nila. Sha, wakoze akazi keza. சொன்னாரு. Wa musare, wa mushoferi utwara imodoka yaduhaye amakuru y'ibintu umaze iminsi ukorera abamaneja bashaka kuryamana n'abakobwa. Twe bari baratuzengereje. Umukobwa yaje ahindura ibintu. Dore ibigoryi yabivunnye amajosi, abakozi babimenye ko bakorana n'umukobwa ukubita. We ari kutureba, bajye babakubita abahehesi bose, keretse uwacu inkoni akajya bakubita. சொல்லாதீங்க sir. Sir, drunk and drive. Uyu mwana yaratwaye moto yasinze. வண்டி எடுத்து போயிடுங்க sir sir. Moto ye muyifate muyijyane kuri polisi. திட்டுறேன் sir sir. Mwambabariye, nari nanyweye gake. Sir. ஏட்டையா sir. We. தம்பி, இவர்கிட்ட கெஞ்சுப்பா. Ngaho musabe imbabazi. ஏட்டையா. Sir. Constable. கெஞ்சி முடிச்ச உடனே ஏதோ auto book பண்ணி வீட்டுக்கு. Namara gusaba imbabazi bumuhe moto ayitware mu rugo. அப்பாவோட bike sir. Iriya moto ni iya papa. நான் செத்த sir. Moto nayitahanye yanyica papa. ஐயா சொல்றாருல. We, ntabwo mvisha fande. Mu gitondo uze kuri sitasiyo inzoga zagushizemo. Sir குடிச்சேன். Ni ubwa mbere nari nyweye inzoga. கால் பண்ணாங்க sir, அதான் sir. Sir, இந்த right எடுத்தேன். Kandi yari isabukuru y'inshuti yanjye, kandi ntuye hano imbere, nta nubwo ari kure, ndahageze rega. இவனோட அட்ரஸும் date of பர்த்தும் check பண்ணுங்க. Okay, bafate perimi yawe, ubabwire amatariki wavukiye n'amazina. Saravana sir. Banyita Saravana. Sir, ஆமா உண்மை. Aravuga ukuri, yitwa Saravana. சரி, ஃபைன் வாங்கிட்டு வண்டி கொடுத்து. Saba guca amande, moto yawe bayiguha utahe. Sir. Yanyweye. Sir sir. ஒரு தடவை வீட்ல மட்டும்தான் அறிவு வரும். Bino bigoryi byiga kureka inzoga ari uko bifashwe. கிளம்பு. Thank you sir. Saba kubabarire. O. Urebe bamuhaye moto atahe, katwarejeje ke. Umwana w'umusore ngeze hano arangaye, hari imodoka yabuze gato yari imugonze, imodoka yindi ikora impanuka. Turashize, bigenze bite? Hari imodoka yakoze impanuka muri filime, witonze. Hari imodoka yakoze impanuka hano. டேய் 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 டேய். Kumbe niyo wa mugabo ugiye kuzana miliyari 10. Uyu mugabo bamuhaye inote y'100, iyo note ngo ifite agaciro kangana na miliyari 10 nayijyana Dubayi. None uwo mugabo akoze impanuka, bahise bamujyana kwa muganga. Sir. Kamera zafashe buri kimwe, nihagira ikimubaho amakosa barayashyira kuri twe fandi, kuko ari twe twarekuye umwana wasinze ngo atahe akamukoresha impanuka. Urebe fandi yahise amwizanira kwa muganga byihutirwa, bamuzanye kwa muganga. Uyu mugabo ni umugizi wa nabi, bosi yari amutumye kujya kuzana miliyari 10 Dubayi, ahise akora impanuka. Umukire ari hano, telefone irasona, uyu niwe mwenyewe. Yakiriye inkuru itari nziza. அவன் யாரு என்னன்னு போலீஸ் கண்டுபிடிக்கிறதுக்கு. Tumukure kwa muganga nimba abapolisi bamufite icyo byasaba cyose. தல தலையில ஸ்டியரிங் பலமா அடிச்சிருக்கு, அதனால தான் unconscious. Uyu mugabo ameze neza usibye ko agisinziriye. Mago. Ariko araza gukanguka, aracyari kuruhuka, twamuteye n'ikinya kimufasha kumererwa neza. Amabanda ahita avayo. Uno mugabo afite inote y'100 ihwanye agaciro na miliyari 10, bagomba kumukura mu bitaro bakamutwara, polisi itanamusangana iyo note. Abicanyi bahise binjira mu bitaro, baje gutwara umurara wabo, bafite imipanga. Fanda arebye abona abagabo bafite imipanga, barebye babona uno mugabo niwe bashaka. Sir. Afande. இவனை தான் சார் பார்க்குறானுங்க. Baje bahiga uno mugabo. இவனை தான் கொள்ள வந்திருக்காங்கன்னு நினைக்கிறேன். Bashobora kuba bashaka kumwica. போங்கடா. We, mugende tugire. Bande kurayo imbunda ashyiramo. We, kumbe kubera imbunda iri kureba hasi, afande yahise abibona ko bariya bagabo batinye ko yarasa iki kihe. அவனுங்க கொல்ல Ntabwo baje kwica uno mugabo, கூட்டிட்டு போக வந்திருக்காங்க. Ahubwo baje kumutwara, ni uwabo, ntabwo baje kumwica, baramushaka ari muzima. Afande ahita ayimutunga neza, munyegera murasa. அவன் சும்மா போலீஸ். We ari kudutera ubwoba, mu mwatake bavuye n'imipanga, fanda arayibatunga we. இங்க மொத்தம் 20 பேர் இருக்கு. Turi 20. ஆறு bullet. Kandi pistori ibamo amasasu 6. இருக்கிறவங்க அவனை உயிரோட விட்டுருவான்னு நினைக்கிறியா? Niyo warasa batandatu, urakeka abandi 14 bari busigare batari buguhitane? Mumufate. Abagabo bavuye n'imipanga, ibi filime ni amabandi. Fanda arabibona, ahita arasa mu kaguru k'ikigabo. Wimwica, wimwica we, uwo mugabo ni ingenzi, tugende. Uyu mugabo baramushaka, niwe ufite inote, niwe ugomba kujya kuzana miliyari 10. Arayimutunga, nimunyegera ndamurasa, nimumushaka ari muzima, tugende. Tugende, ni amabandi. Ahita asubira inyuma, fande yabavumbuye. Urebe filime bimeze bite? இல்ல வா. Basubiyeyo, urebe bahita baza kumubaga. Kurasira umuntu kwa muganga mu kaguru biba ari sawa cyane, bahita barimukuramo, bahita barimuhandura vuba vuba. இவ்வளவு பேர் வந்திருக்காங்கன்னா கண்டிப்பா இவங்க ஏதோ Urabizi, hamagara kuri polisi, bohereza abapolisi benshi cyane baze barinde hano. Bahise bamena bisi yuzuye abapolisi, baze barinde uno mugabo uri mu bitaro. Bamaze kubona ko uno mugabo adasanzwe. Ibitaro byose bijye mu maboko ya polisi, tubikontorore. Bisa nkaho bino bitaro dufitemo umurwayi w'umugizi wa nabi uhambaye cyane tutabizi. Urebe. நான் போய் இவன் யாருன்னு கண்டுபிடிக்க முடியுமான்னு பார்க்க. Uyu mugabo ngiye gushaka amakuru yamenye ngo ninde. உடனே எனக்கு இன்ஃபார்ம் பண்ணு. Arajya gukanguka twamaze kumenya ngo ninde. Uyu mugabo bahise bamufotora ifoto ye, bamenye ngo uyu mugabo ninde ujya mu bitaro abicanyi bakaza kumutwara. Second கூட இருக்கக்கூடாது. Uyu mugabo ntabwo agomba kuba acunzwe na polisi. Mwohereza abicanyi bose bashoboka bamukure muri ibyo bitaro. Sawa, ave muri biriya bitaro. 10 miliyari ntabwo zaryama mu bitaro, kandi izo miliyari 10 zigomba kubyara izindi miliyari 70. Ayo ni amamiliyari babaze. நான் ஒரு போட்டோ அனுப்புறேன், அதை எல்லாம் Ifoto ndagira ngo uyohereze ku masitasiyo yose ya polisi yo mu gihugu, Yes, sir. batubwire nimba uyu mugabo hari umuntu umuzi. Ya foto barayohereje. Afande yikanze umugabo ujya mu bitaro abicanyi bakazana imipanga. அதனாலதான் உங்ககிட்ட சொல்ல வந்தோம். Sundaram, அவசரப்படாத. Sundarani, wikuta, mbwira. எனக்கு நல்லாவே தெரியும். Barandabazi neza cyane. இல்ல கொலைகேசெல்லாம் இருக்கு. அவனையும் அவன் ஆளுகளையும் அடிச்சிருக்கான். Umva, umukobwa wanyu yakubise abantu. பாருங்க, உங்க நல்ல நேரம் விஷயம் எங்க அதுக்கு வந்துச்சு இந்த தடவை. Kure bagezeho. ஆனா எல்லா தடவையும் இதே என்னால பண்ணிக்கிட்டு இருக்க முடியும். Ntabwo nzakomeza kwihangana gutya. Umukobwa wawe mumwigishe gukontorora umujinya we, reke gukubita abantu. அது எப்படி உனக்கு மட்டும் எங்க போனாலும் பிரச்சனை? Wa mwana, ukomeza kuduteza ibibazo mu rugo rwacu. எத்தனை தடவை சொல்லு? Nzakwiyama kugeza ryari? Reka, reka. Ugenda urwana ukubita abagabo, urabona uzarongorwa nande? கேட்கணுமா? Ibibazo bikomeza kugukurikira. தப்பு யார்? Ariko madamu, wabajije umukobwa wacu impamvu yakubise abantu, kandi nawe wa mugabo we niwe mushyigikira. வாயை திறந்தேன் வை. Umwana amaze kuba igishegabo. என்ன நக்கல் பண்றியா? Kunseka. திட்டுறியாடி? Umbwiye ngo nceceke se mfunze umunwa? எல்லா பிரச்சனையுமே இது. Yewe, uno mwana wamugize idebe. நீதான். Impamvu uno mwana yagize ikigomeke akubita abantu niwe wabiteye. ஆச்சுன்னா அப்ப புரியும் உனக்கு. Umwana wacu umunsi yagiye mu bibazo bikomeye nibwo uzabimenya. Mama bahangayitse, avuga ati uyu mukobwa ukubita abagabo ntinde uzamushaka? ச்சே, இவன் அடிச்சான்னு வந்து Nagira umuntu wongera kuza kurega ngo wamukubise, என் மூஞ்சியிலே முழிக்காத. nzagusohora hano waninjamo. வீட்டுல அப்பாவை திருத்தங்க. Papa n'umukobwa we ntibumva, ntibashobotse. Nila. Aba ni mama Nira. Kora hano, ndahakoze. Nanjye ndahakiriye. Ni papa n'umukobwa we ntabwo bari sérieux, rebe. Hello. Alo, hari raporo bakiriye kuri polisi, hari raporo bakiriye. Ndagira ngo urebe filime witonze. He! Kuri polisi hari raporo bakiriye, bahita bavayo igitaraganya. Bimeze bite? Abashinzwe umutekano bahise baza, ba bapolisi bose, bisi y'abapolisi bohereje babishe, ya bisi yuzuye abapolisi bose babishe, ba bapolisi bose baje kurinda ibitaro bapfuye. Bohereje bisi y'abapolisi. Nyagasani, yutongo yuzuye abapolisi yose bayishe. Hano hari umupolisi ugihumeka kuka gake gake, baje kumubaza, rebe. எத்தனை பேர் வந்தாங்க? Haje abagabo bangahe babishe, nyakubahwa? யாரும் வரல. Nta muntu n'umwe wigeze yinjira mu bitaro. Urebe byagenze bite? Barakwereka iminota 30 ishize, wamwicanye ahubwo yaje gukanguka mu bitaro. Wa mugizi wa nabi yaje gukanguka mu bitaro, nta muntu ngo wigeze uza kumutabara. Akangutse asanga polisi yamuzengurutse, akangutse asanga polisi yamuzengurutse. Yakoze iki? Abona afite n'igisebe. Yakoze iki? கண்ணு முழிச்சிட்டான் பாரு sir. We yarakangutse. Arasoni. Ubwira afande ko wa mugabo yakangutse, bajya guhamagara. Uyu arababona, bagiye guhamagara afande ko nakangutse. Fata urushinge mu ngoto. Ho! Nyagasani, mugabo urabe no! Nyagasani, wa mugabo ari wenyine, ari wenyine. Mugabo ni gateki, mugabo batuma kuri misiyo ya miliyari 10 ari wenyine. Ho! Jya kuri polisi aho, kura amenyo, polisi ayikura amenyo, nta mikino. Ho! Jya polisi aravunagura, kuba polisi arabavuna, arabakanda. Rebe iyo filime, yagukubitiye abapolisi vayo n'imbunda mu bitaro ari wenyine, wenyine. Ho! Abraham ari wenyine. Ibi ni ibyabaye iminota 30 ishize. Nakubwiye ngo wabonye ibihinde byinshi. Hano bumva amasasu, abandi bapolisi bavuye bumvisha amasasu. Tujye gutabara we. Rabe amasasu, rabe. Hey! Go! Umugabo sha abapolisi benshi imikino. Rabe mwirukanka abaforomokazi iyo bebe bimeze bite? Umugabo avayo, abapolisi baje. Bebe arebye abona amasasu. I don't talk much, my interest loud. Reka nyabike. I walk through Urebe cold in my eyes. polisi bavayo, arababona. Take it so. Arangije. Romance, no saving roll. Straight Ntabwo ahubagurika. Uno mugabo ni mubi cyane, agufatira bwa bwuma buto cyane abaganga babagisha, buriya buba butyaye, burakatsindwa, buba butyaye cyane. Do goto rebe, shwanyaguza, shwanyaguza. Hey! Yeah! Goto. Yeah! no second chance. Rebe. Yeah! My shadow, fear my move. Yeah! Go! Yegege! Ushinzwe umutekano, ushinzwe kurindira abaturage umutekano, nabo bakeneye ubarindira umutekano, nabo bakeneye ubarindira umutekano. Yabakubise ari umwe. Yeah. Rebe. Iyi filime. Yeah. Geze hano. Kora y'imbunda. Arasa umuntu. Yarashe umumotari. Ntiza kuri moto gato. Kubita moto umugeri arerekera. எல்லா இடத்துலயும் போலீஸ் உன்னை தேர்னுக்குது. Abapolisi bari kugushakira buri hamwe. இதுதான் உனக்கு safety. Hano niho honyine waba utekanye. நான் வருண்கிட்ட பேசணும். Ndashaka kuvugana na Varun. நோட்டை நான் வீட்ல இருந்து எடுத்துட்டு வந்துட்டேன். இப்போ என்கிட்ட தான் இருக்கு. ஏதாவது பிரைவேட் ஜெட்ல நான் உடனே துபாய் போறேன். Ya note ndacyayifite, mutegura indege ya jet privé inyijyanire i Dubai. Indege tugiye kuyitegura. Mila. Muri iryo joro nira Mila. Mira. அம்மா கோவமா கத்துறேன்னு நினைச்சுக்காத. உங்க Ntukajye urakara ninkubwira nabi. தைரியமா இருக்கணும் அப்படி இப்படின்னு. Papa aba ashaka ko ukomera, ukagira umutima ukomeye. எனக்கு Ariko kuri njye நீ எந்த பிரச்சனையும் இல்லாம mba ngira ngo umukobwa wanjye abe afite amahoro, yishimye, nicyo mba nshaka. நீ உன்னை கொஞ்சமாச்சும் மாத்தி Ugomba guhinduka uburyo ubayeho basi, ugahindura. பண்ண முடியாத விஷயமும் Ugomba kumva ikintu kimwe. முடியாத ஆளுங்களும் இந்த உலகத்திலேயே இல்லைன்னு நீ புரிஞ்சுக்கிட்டா போதும். Nta kibazo kitakemuka twakiganiriye. Basi ujye ubinkorera. சண்டை போடாம Umuntu uguteje ikibazo ntukajye wumva ko wagikemuza kumukubita. கூட நான் Ujye uza ubanza umbaze, tubiganireho. Ni ibintu ngusabye. Sawa mama, ntabwo nzongera gukubita umuntu unteje ikibazo, nzajya nza nkubaze tugishakire igisubizo. Ndagira ngo urebe filime. அண்ணன் வேணாம் வேணாம்னு சொல்ற Bano bashaka kuri அதெல்லாம் நான் பாத்துக்கிறேன் வா. Hano twari turi hari yaje hano. அண்ணன் வேணாம் We nibanyima akazi se? Iki ni cya kigabo umugore yabwiye ati ntukavuge mu rugo utanahaha. Hari aho bamuzanye, ni muri ya mabandi. வாகிச்சா என் Meze bite kicara? நம்ம கேங்ல சேர்ந்து Uribuka inshuti yanjye nakubwiye yashaka kwinjira mu mabandi yacu? Dore ngiyi. நீதானா? Meze bite muvandi? ஆனா மேல பேசினு இருக்காரா? வெயிட் பண்ணு, வருவாரு. Bose ari mu nama, araje mu kanya. அப்படின்னு போ. Butegereje, butegereje. Still, bullet wound is not an ordinary issue. Septic ஆச்சுன்னா உங்க காலை Umva, kuraswa isasu ntabwo ari ikintu cyoroshye, gishobora kuzamo infection n'akaguru tukaba twagaca. பெருசானாலும் leg. Akaguru kawe kakaba kaba paralysé nutavurwa neza. சரி, நான் சில tablets Ngiye kukoherereza ibinini ugomba kunywa. எடுத்துக்கோங்க. இல்ல Uzabinywa nk'icyumweru. Big problem. Bitinze nutanywa ibyo binini, infection muri icyo gisebe ishobora kuba ibibazo bikomeye. Prescription இல்லாம இது எங்கேயும் தர மாட்டாங்க. Gusa ibyo binini biragoye kuba wabibona udafite ordonnance ya muganga. We mbwira izina ry'ibyo binini bya ordonnance bireke, hari imiti muri farumasi bataguha udafite ordonnance. Ikibe cyaramubwiye ati we mbwira ibinini, ndajya muri farumasi mbikuremo. Umugabo ibinini arabyandika, nta ordonnance afite ya muganga. Yarebye umurara anabona afite icyuma. Fata icyuma. இந்த Fata kano gapapuro. சொல்லு. Mujye muri farumasi munshakire imiti. Nibababaza ordonnance, mubereke icyuma kari ordonnance yanjye. He! Tugeze muri farumasi ya Jacques, urebe ko bajye kumuzanira imiti nta ordonnance, ubundi kirazira. மேல வா. We, muze hano hejuru. Uyafayo. நிமிஷம் உன் ஆள்னு தெரியாது யாரையாவது அனுப்பு. We, mwohereze umukozi mushya kubw'umutekano wacu. We, buretse. ஏய், We. யாரா அவன் புதுசா இருக்கிறான்? Uwo musore mushya ni uwahe? N friend நான். Uyu ni inshuti yanjye. நம்ம கேங்ல சேரணும்னு சொல்லி ரொம்ப நாளா Uribuka inshuti nakubwiye y'umurara nayo ishaka kwinjira muri gang? Niwe wuyu. Eh, okay. இவன் எப்படி? கரெக்டா முடிச்சிருவானா? Buriya yakora akazi? Ntabwo turamumenya, ntabwo tuzi ngo ninde. Mumubwire azamuke. Avayo. Madamu yaramubwiye ngo mu rugo ntuhaha, uza uvuga ngo umunyu ni muke, shaka akazi. Abuze akazi ajya mu mabandi. Ni ranapu. Dore nguyu. Muraho, boss. என்னடா? Witwa nde? Toby. நாள் முன்னாடி தான் ஜெயில இருந்து ரிலீஸ் ஆனு கிச்சா சொன்னான். Baramwiye ngo uvuye muri gereza iminsi 2 ishize. Wari wakoze iki? Hari umugabo wandeze kuri polisi. பொருளாம் வச்சுட்டு கரெக்டாக வீட்டுக்கு வந்துட்டேனா. Mburana neza ndataha. பண்ணது யாருன்னு தெரில. 2 வாரம் ஆச்சு, ஒன்றும் பிரச்சனை இல்லைன்னு சேட்டுக்கிட்ட நகையை வித்தேன். Ibintu bimaze gutuza, wa muginga wari waraneje polisi ndamuhitana. தட்டு தட்டினாதான் நம்ம மேல Waramukubise se cyangwa yaragukubise? அதான் ரிலீஸ் ஆன முதல் நாள். Nkimara kuva muri gereza, umuntu wari warandeze kuri polisi naramufashe. Ranapu n'umwicanyi. Kugira ngo baguhe akazi mu mabanda, ugomba kubabwira igitendo wakoze. Hey, ni CV yawe. Yababwiye CV y'umuntu waneje polisi nkiva gereza. Naramutwitse, naramutwitse nkiva gereza, uwamfungishije naramutwitse. Iyo ni CV iguhesha akazi mu barara. இப்போ ஒரு வேலை கொடுக்குறேன், சரியா? Shawe, y'akazi turagaguhaye kabisa. எதனா மெடிக்கல் ஷாப்ல Jya muri farumasi iri hafi hano udushakire bino binini. Kumbe barakwereka wa mwana w'umukobwa ari hano ari kwikinira. நிலா. Nira. அப்பா கடையில இருக்காரு, நான் போய் அவரை சாப்பிட வீட்டுக்கு அனுப்புறேன், நீ வீட்டை பாத்துக்க. Usigare ku rugo, papa wawe ngiye kumushyira ibyo kurya. Sawa mama. Sike baramwica. Papa we ari muri farumasi. Mama. சொல்லுடி. Ni iki? நீ இரு. Mama we, usigara ku rugo, papa bari njye umugemurira muri farumasi. Hey! இதை காட்டு. Niba kwaka ordonnance, ubereka icyuma ko ariyo ordonnance yacu. Umuganga ukwaka ordonnance, buriya kwa muganga haba imiti n'abarara hari ibinini buriya ngo banywa bikabashyira furi, biba biri mu mafarumasi, ariko umuntu wo muri farumasi ntiyabiguha keretse nyine uramutse ufite ordonnance yo kwa muganga. Ibyo bintu bibabaza abarara kuba ibyo binini batabibona. Arakwereka umwana w'umukobwa yafashe moto yerekere kuri farumasi ashyire papa w'ibiryo. Rebe umwana aza hano muri farumasi, papa we. Papa, urabizi, reka nsigare ncuruza, we jya mu rugo ahubwo ujye kurya. Umwana ahubwo noneho byabaye ngombwa ko atazanira papa ibiryo, papa ajya mu rugo kurya, umwana musigarire hehe? Kuri farumasi. Wa murara batumye ibinini kuri farumasi nawe azana, arebye farumasi iri hirya irimo cya Jacques, ni ikigabo. சரிடி, நான் Arebye hirya abona farumasi irimo akana k'agakobwa kandi aje gutwara imiti ku ngufu. Reka njye muri farumasi irimo agakobwa. Agakobwa buriya turanatinya, ubukobwa bugira ubwoba. Ntabwo najya muri farumasi irimo ikigabo ngiye kwiba, hari farumasi irimo umukobwa. Dore ngarayoba, dore ngarayoba. என்ன வேணும்? Tubafashe iki? Amwereka amazina y'ibinini. Ibi binini rero nibyo bashyiriye umugabo warashwe w'ikintu. இந்த மெடிசன்ஸ் நாங்க prescription. Iyi binini ntabwo tubitanga udafite ordonnance. ஆமா ஆமா, சொன்னாங்க. Bari bambwiye ngo nunyaka ordonnance wereke iyi ngiyi. Mwereka icyuma. Dore kuyoba kuno ni nko kwiyahura. இப்பயும் வேணும். Hari ordonnance ukinsaba? Azinga ateye ubwoba umukobwa. Umukobwa aramubara, ikigoryi gikubite gikura amenyo. Umukobwa aramubara, aramubara mwice. Umukobwa afunga igipfunsi. Umukobwa nirwaye abona mama we aramuhamagaye, kandi mama amaze kumwiyama mu kanya ati: "Mwana wanjye, ibibazo ntukabikemuze ingumi." Mama yaramuhamagaye. Ubu se ngo bite umuntu mama yambujije? Oya, ntago narwana, mama yarambujije. Mama amaze kumubuza nona. Umukobwa yaremeye ibinini arabimuha, kimwe mu gitondo, saa sita na nijoro. Ni murara abika ibinini. Umukobwa yabera arihanganye, nta kubisa umuntu kubera impanuro z'umubyeyi. Buriya nanjye impamvu ntabakubita, mama yarambujije. Ikigabo gicaho, gicaho kigeze hano. Ikigabo kigeze hano kibona uyu mukobwa acuruza n'ubuntu bw'ubushokora. Muri farumasi kambanze ni serive ubuntu bw'ubushokora, ibintu ababyeyi batatuguriye turi abana, mu gihe dukuze tugomba kubyigurira. Bariya ababyeyi batatuguriye shokora, urebe gitangira kuzigurira gikuze. Gihindukiye kibona uyu mukobwa yambaye n'agashenete keza. அவங்கிட்ட வந்து பேசி காசு கொடுத்து Yibutse umugore wamubwira ngo basi b'umugabo அப்புறம் வந்து mbere yo kuza utongana mu rugo ngo ibiryo birimo umunyu mwinshi, ujye ubanza unahaha. Ariko iyi shenete y'umukobwa nyimwibye nkayigurisha mu rugo, sinabashyira ration. Yifatiye inzanga y'umukobwa, niko ari gutekereza. Kano gakobwa ni akazanga kanantinye, ibinini kabimpaye ni aka gashenete yambaye kazahabu, reka ngatware. Mu Buhinde ntabwo tujya twambara zahabu za fake, aba ari original. Buriya kurara mu nzu அந்த செயினை கை kuramo umukufe wambaye, kirazira Umuhinde kurara mu nzu itarimo akazabu, kabe gato kabe gahari. முடியாது. Ntago nyiguhaye. Uravuga ibiki ngo ntabwo iyo shenete? Umukobwa batangiye kumumenyera. கயிற்று. Yari yamwiyoreye, kora ibyo nkubwiye, iyo shenete ntayo ndi buguhe. We wakana we, திரும்ப சொல்றீங்க. Ongera ubisubiremo, ongera ubisubiremo. Umukobwa aramureba. முடியாது. Nta shenete ndi buguhe. Yakuye dododo shawureni mutwe arawumena. Hey! Dore filime akaba arikanga. Uyu mukobwa kana k'agakobwa yayobye. Uyu si umukobwa. Umukobwa afata cya cyuma, iki cyuma harya ngo niyo ordonnance yawe, arakireba. Aka kuma niko wumvaga wankangisha, ngaho gafata unyataki. Uyu mukobwa ni mubi, asubiramo n'inyuma, ngaho ufata icyuma unyataki, gifate, gifate, urugabo ruvayo, fata icyo do kobwa, pfumura ikiganza, pfumura ikiganza. Hey! Yayobye, arongera amusubiza icyuma, ongera ufate icyuma unyatake, wabona ngo utunguye, wabona nk'ubikiriye. Agira akavuyo do vuna. Hey! Reba filime, kigabo yakigeze ingumi, yakigeze ingumi, ikigabo cyikangamo cyahuye na benshi, gatuza arakabomora, kigwira ya televiziyo. Umukobwa yari yishimye abonye ya televiziyo imenetse. Aha ya televiziyo nahoraga mbwira wonkere kugura indi, akanga kuyigura, ngo iriya televiziyo isigaje imyaka 10. Barahuruye abaturage. எல்லாத்துலயும் செக் பண்ணியாச்சு, அவனை பத்தின எந்த ரெக்கார்ட்ஸுமே Umva, இல்ல. Nasuzumye ahantu hose, twamubuze. அது filime. நம்ம அனுப்பிச்ச ஃபேக்ஸுக்கு எந்த ரிப்ளை வரல sir. Fax twohereje zivuga ko uriya mugabo batubwira amakuru ye, wa wundi wari mu bitaro, nta makuru baraduha. உன்னால அவன் பேரை கூட கண்டுபிடிக்க முடியலன்னு வெளியே சொல்ல சொல்றியா? Urashaka kuvuga ngo uriya mugabo utorotse ibitaro akica abapolisi ntabwo turi bumenye izina rye? Searching fast பண்ண சொல்லுங்க. Mukomeze mubaririze. Umugabo yavuye mu bitaro yishe abantu, nta nubwo baramenya izina rye, ntabwo bamuzi. Huh. Turi kuri polisi, hari telefone ya sori. Hello. Alo. Hello sir. Afande. S1 police station. Iyi ni S1 police station. Chain snatching பண்ண try பண்ண Hari umugabo tubonye wari ugerageje kwiba umukobwa umukufi hano muri farumasi. Sir. Reka nze. இருக்க இளங்கோ medical sir. Babarangira iyo farumasi ayiri, mubanguke muze mufate ibandi. Turaje we, twihute, twihute, twihute. Hari umurara wari wibye, bahise bamupakira. கூட்டிட்டு station வந்து report கொடுத்துருவோம். We uzane n'umuntu kuri farumasi rero gutanga ikirego. இது கொஞ்சம் டைம் ஆகும், நான் அவரோடய வந்துடுறேன் sir. Ndazana na papa, nubwo turi butindemo ariko ndazana na papa. அதுக்கப்புறம் தான் station கூட்டிட்டு Reka uno musore rero mwamukomerekeje tubanze tumujyane kwa muganga. பொறுமையாவே வாங்க. Turahurira kuri sitasiyo ya polisi tuvuye kumuvuza. Igipfa n'igisambo, polisi irabanza ikajya no kukivuza, kidapfira muri sitasiyo ya polisi. Umukobwa yagikubise, baje kugisitararisha hano muri polisi, ni ikirara. Rebe filime, afande araza hano acomeka agatelefone ke hejuru acaho. Sir sir, எல்லா check போஸ்டும் Umva, twashyizeho amabariyeri ahantu hose. சென்னையை விட்டு வெளியில எங்கேயும் போயிருக்கவே முடியாது. Ntabwo yaba yasohotse muri Chennai. Sir, please sir. Ngiye mu isaha imwe, mumbabarire nkomeze nshakishe. Ni wa mugabo wishe abantu mu ivuriro b'abapolisi. Iyi filime. டேய் கிச்சா, அவனுக்கு கால் பண்ணி பாரு. We wongera uhamagarira napu twatumye imiti muri farumasi ari. ஏற்கனவே பண்ணிட்டேனே. Nagerageje. Switch off வருது. Telefone ya ranapu yavuyeho. Ranapu dore nguyu bamaze kumufunga kare, telefone nta nubwo iri gucamo. Bamutumye imiti. Gutuma imiti umurara kuri farumasi ni ibintu byoroshye, kugenda umufarumasi ukamwereka icyuma akaguha ibinini ugataha. Uyu yashatse kubizanamo inda mbi. சரி சரி. Afande. ஒன்று வருது sir. Ndashaka kujya muri toilette. Please sir. உள்ளே bathroom இருக்கு பாரு, போ. Gusa akoresha toilette yo mo indani, ntabwo wabatoroka, haba hazengurutswe. Umugabo avayo ahita acomora telefone ya fande yari yacometse hano, ajya muri toilette, telefone irasona mu barara, mu barara. Hello. Alo. டே கிச்சா. Kica. நான் டோபி பேசுறேன்டா. Ni njyewe ranapu. யார் number இது? Uriya wa mujinga we. போன கொடு. Hereza telefone. இது அண்ணன் பேசுறாரா? Bose arashaka kuvugisha, bamuha umukire. ஏய், We, எங்கடா இருக்க? Uri he? நான் போலீஸ்கிட்ட மாட்டி Polisi yamfashe iki kigoryi. நான் உங்களுக்கு எதுவும் தெரியாதுண்ணா. Ntabwo ariko baramenya ibyanyu. நான் அரெஸ்ட் பண்ணிக்கிறாங்க. Bamfungiye kujya kwiba chaînette. இது எப்படா பண்ண? Byagenze gute ko twagutumye kwiba imiti ukajya kwiba chaînette? இப்பதானா. Nyine urumva. எது இப்போ? Mu kanya kashe, mu kanya iki? நான் நம்ம நேரு பார்க்க Hari umukobwa nasanze muri Rango Medicals. அங்க ஒரு பொண்ணு இருந்துச்சுன்னா Hafi ya sitasiyo. அவட்ட கத்தி காட்டி Mwereka icyuma. Ndakatana. Arangije ampa ya miti yawe. குத்தா. Imiti yayimpaye pe. அப்படியே Ariko nyuma ndongera nanjye nshaka kwirwanaho. ஊட்டி Mutera ubwoba ngo ampe umukufi yari yambaye, kumva. அப்போ Maze kumwaka umukufe yibutse ibintu umukobwa yamukoreye nk'umuntu w'umugabo. Kuvuga ngo umukobwa yagukubise birasebetse pe. அப்போ அவ பயந்து கத்திட்டா. Uwo mukobwa yahise avuza induru, aratabaza, abaturage barahurura, baraza baramfata, bananga muri polisi. Umva kwihagararaho kigize isoni zo kuvuga ngo umukobwa yagubise aranzirika banjyana kuri polisi. Kiravuga ngo umukobwa yavugije induru, abantu baratabara, baraza bajya kumfunga. Aratabaza ngo nashatse kumutwara chaînette, ariko iby'imiti yanyu ntabwo barayimenya. Bari kunshinja icyaha cya chaînette, iby'imiti ntibarabimenya, ndi kuri polisi. FIR போட சொல்லி கூப்பிட்டுருக்காங்கண்ணா. அவ அவங்க அப்பனை கூப்பிட்டு Wa mukobwa bamubwiye ngo aze kuzana na papa we nyuma, ngo baze kuri polisi bandege. பண்ற எவ்வளவு நேரமா உள்ள? Wenda aje ndi kwihagarika abantu. வா. நான் ஸ்டேஷன் இருக்கிற கான்ஸ்டபிள் நம்பர்ண்ணா. இதில் கூப்பிட்றாதீங்கண்ணா, நான் உள்ள போறேண்ணா வச்சு. Ngiye kubasubiza telefone yabo, ndi kuri polisi, ubwo turasubira. Iki kigoryi. நான் யோசிக்கிறேன். Tekereza iki? அந்த மெடிக்கல் ஷாப்ல இருந்த பொண்ணு போலீஸ் ஸ்டேஷனுக்கு Uriya mukobwa najya gutanga ikirego kuri polisi, agiye kurega Ranapu, ashobora kubabwira ko uriya mujura Ranapu yaje aje kumwiba imiti, kandi iyo miti abapolisi barabizi ko ivura igisebe cy'umuntu warashwe. யாருக்கு என்னன்னு டீட்டெயிலாக சொன்னா Umukobwa akavuga iby'imiti, bakahita bamenya ko ari umurara wari uje kwiba imiti. Bullet ஒன்றுக்கு ஸ்பெசிஃபிக்காக போட்டு Bakamenya iyo miti icyo ikora. ஒரு வேலை எனக்கா இருக்குமோன்னு case Bagahita bamenya ko iyo miti yari ayizaniye umuntu wishe abapolisi warashwe ari we nge. அவனை டார்ச்சர் பண்ணி கேட்டு Bakamukubita cyane Ranapu mpaka Ranapu avuze ahantu yadusize, bagahita bamenya aho turi. Dukora iki rero? Ranapu ashobora kutuvamo, kandi ejo ngomba kuba ndi muri Dubayi ntekanye. Sinshaka kurara mfashwe, namwe mwese mwamuri mu bibazo niyo ngiye naba nagiye. பதினெட்டு போலீஸ் செத்துருக்காங்க. Uyu munsi nishe abapolisi 18. என்ன பிடிக்க எப்ப போலீஸ் என்ன வேணா Abapolisi bakora igishoboka cyose kugira ngo bamenye umuntu wabiciye mugenzi wabo, banakwica. ஸ்டேஷன்ல பூந்து டோபியை போட்டா நம்மளுக்கு தான் Kujya muri polisi tukiciramo Ranapu nabyo byaduteza abantu. தெரிய வச்சோம் நம்மளுக்கு தான் பிரச்சனை. Urebe. என்ன பண்ணலாம்? Dukora iki rero? வெல்னா Urebe ngo bakora iki. நல்ல கூலிங்கா. Kujya muri polisi bakiciramo uriya murara byaba ari ikibazo, Ranapu. Chintamani chicken pepper தூக்கல. Ubona ari gutuma igipolisi hakurino muri resitora. Telefone yarasonnye. Daily. Uri hehe? நம்ம ஏரியால தானா? Ndi hafi, boss. எனக்கு ஒரு பொண்ணை பத்தின டீட்டெயில்ஸ் வேணும். Ndashaka agakobwa bambwiye gakora muri farumasi, unshakira amakuru yako. Ene- Ni iminota 10. Sasa bano barara babonyeho kugira ngo bice Ranapu uri muri polisi byabagora. Barashaka kwica uriya mukobwa atarajya gutanga ikirego ngo avuge ko abantu baje muri farumasi ye bashakaga imiti ivura ibikomere by'umuntu warashwe n'isasu, bikaba byatuma bamenya aho abarara bari. Uriya mukobwa barashaka kumurangiza. Uriya mukobwa tujye kuneka tumenye ibye. Umukobwa bagiye kumuneka bamenye ibye. Umva, uriya mukobwa yigisha karate, ni karate master. Speaker இருந்து Bari mu rusaku. பேசு. Umva, ni karate master papa w'uwo mukobwa. கேக்கல. Ntabwo ndi kumva neza, ni mu rusaku. Ni karate master, mbega ni umuntu wigisha karate, papa w'uriya mukobwa. O head master. Ni headmaster. Sasa kubera uyu uri kubabwira ngo papa w'uriya mukobwa nira ngo ni karate master, mbega ni umuntu wigisha karate, mu mwitondere. Abarara bumvishe n'aba bari gukusanya amakuru bumva unari kuvuga ngo papa w'umukobwa ni headmaster, ni umuyobozi w'ikigo, ni directeur w'ikigo. Kumbe bamubwiye karate master, we yumviye headmaster. ஓகேப்பா. Oh, nimba ari headmaster ntabirenze. Kumbe bababwiye karate master, byo byumva headmaster kubera urusaku. Byaje kuneka umukobwa ahantu aba bibona umugabo uyu mugabo byo bizi ngo ni headmaster, kumbe ni karate master, biramubona. நல்லா விசாரிச்சுனா உங்க வீட்டுல மொத்தம் நான் Umva, iwabo haba abantu bane. Bawe. Ni ababyeyi, papa na mama n'umukobwa na oncle wabo. வர ரெண்டு நாளா Kandi oncle wabo nta n'uhari mu rugo. Delere. Papa w'umukobwa ni headmaster, mama ni umutayeri, yahoze ari slay queen. Slay queen ishaje ihita igura imashini muri karitsiye ikajya idodera abantu. Mama w'umukobwa aradoda. தானா இருக்கா போ. Hari mu rugo batatu. வந்துனே இருக்கலாம். Ni amahirwe yo kubica, papa na mama n'umukobwa tukabica. Ni famille y'amafoto iri aho idateye ubwoba. Ha! Uri kumumva ariko ngo ni famille boring iri aho y'abadage, ngo headmaster. Risk எடுக்க வேணாம் அந்த மூணு பேரையும் முடிச்சு. Mubice bose, mugende mubice batarajya gutanga ikirego kuri polisi. Love matter அந்த பொண்ணு ஒத்துக்கல அதனால குடும்பத்தோட போட்டுன்னு சொல்லி சண்டை சொல்லு. Ikindi, nimumara kubica muhite mwohereza abasore bacu bane bajye kuri polisi kwifungisha, bavuge ko aribo babishe, bavuge ko bari barasabye urukundo uriya mukobwa akarubima. Hey, bano barara barakwica, bagahita baza no gutanga impamvu yatumye bakwica itandukanye niyo polisi ishobora kuzakora iperereza ikaba yamenya ukuri. Abo bafunzwe bazashaka ukuntu bafunguza nyuma. அஞ்சு பேர் மட்டும் வாங்க போதும். We, tugiye kureba couple y'umukecuru n'umusaza b'amadage bari aho n'agakobwa kabo k'amafoto, tubice. Ibyuma baravuze ngo nta mpamvu yo gupakira ibyuma. Bari bapakiye ibyuma, reka mbibereke. Nsubize inyuma gatoya, hari abapakiye ibyuma byo kwitwaza we. ரெண்டு கிழடு Wikwirirwa upakira ibyuma, tugiye kureba umusaza n'umukecuru n'agakobwa kabo. மட்டும் வாங்க. Abo ni abantu bo kujyana ibyuma kwera? Ugiye kubica kabo wabicisha n'ingumi. Kumva bo bavuga ngo bagiye kwica ngo ni umukecuru n'umusaza n'agakobwa, nta nubwo ari kuvuga ngo ni umukobwa sha, ngo n'agakobwa. Buriya ntabwo ari ngerega uri kubihimba ngo bavuze ngo agakobwa, niko bino bigabo biba biri kuvuga. கத்திய காட்டி செயினை பறிக்க வந்திருக்கிறா. கழட்டி கொடுத்துட்டு வணக்கம். None se umwana wacu numva bari kumutunga icyuma ntarwane? எல்லாம் போட தேவையில்ல. Nyine ntabwo yagombaga guhangana. கத்தியால குத்தி Ariko pasi yari gutuza ntarwane. இல்ல. இதெல்லாம் மனசுல வச்சுக்கிட்டு அவனுங்க என்னைக்காவது Uyu mukobwa arega niwe mushuka, ibyo akoze byose kuki arwana? Mama ntabwo yumva ukuntu umukobwa arwana. கல்யாண வயசுல இருக்கிற பொண்ணு Ese uyu mukobwa tuzamubonera umugabo gute? கேஸ்னாலே சொல்றீங்க. Umukobwa ujya kuri polisi ngo kurega abantu ngo yabakubise. Police ஸ்டேஷனுக்கு போ. Urabizi, bumujyane kuri polisi, njye nta nubwo Lite. ntibuzeyo. புடிச்சிட்டு சரி வாங்க. Okay. Mugende mubirangize basi kuri polisi. Babinjiranye, babinjiranye. வந்த வேலையை சைலண்டா முடிச்சுட்டு கிளம்பு. We, hano hantu hatuye abaturage benshi, tubice bucece twigendere. Ngo babice bucece, iyo nzu hari uyirimo. Uyu yaje kwambara ngo ajye kuri polisi, na papa ari kwambara ngo bajye kuri polisi gutanga ikirego. Hari abatangiye guca mu nzu, ariko nta bantu numvishije hano bamaze kwinjira mu nzu, ni abicanyi. Urebe filime witonze. Hey! Ngo ni agasaza n'agakecuru, ngo n'agakobwa kabo. Hey! Amabanda arabanza arihisha, icyuma kiramucika kikubita hasi, umukobwa aracyumva. Nta kintu umvishije kimeneka mu nzu nira abura ni isahani mu gikoni yikubise hasi. Tugire bataragira. Hey! Bwicanyi wa mbere avayo, kobwa arareba kobwa bagiye kumushomba icyuma, arasibukira. Urabe papa avayo, papa avayo asanga umukobwa barenda kumutema. We, urebe filime. Mama we, ze bayobye, bayobeye kuri karate master. Hano barareba karate master, bazi ngo ni headmaster oya barikanguye, ni headmaster go. Mukobwa n'indwanyi no filime bavuze ngo ni famille y'amadage do, kumbe ni famille y'indwanyi do. Gatuza barakamena, bano barareba mugeri. Yeah. Muri filime kirongera kivayo, harakayantare arega agatuza ko kumbe yamukomye icyuma cyakubise umugabo mu mugongo arapfa. Umukobwa yishe umuntu atabishaka, umukobwa yishe umuntu atabishaka. Bandi bavayo, wewe filime muzafata icyuma nawe we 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 man, reka ngume ahondi. Umukecuru avayo, ni ibiki biri mu rugo rwanjye muri kwiciramo abantu? Umukecuru avayo, kino kiramura. Kano ni agakecuru ko, reka nkanige. Kano ni agakecuru gashaje, reka nkanige. Agakecuru bagaturuka inyuma ngo ni agakecuru, reka bakanige. Uyu ni umukecuru, katumunige, katumukubite we, mubice bebe vanayo. Niwe filime, mukecuru arabumva. Mukecuru baramutubwiye, mukecuru mama we ntagahubagurika bucece, arababara. Mukecuru arabareba, muzi umutayeri ngo udoda agatuza arakamena. Mukecuru baramutubwiye, mfite akiryo mu gitenge mu ngutiya ze. Mukecuru do, fata umugabo. Uyu mukecuru baramutubwiye, barareba barikanga, uyu ni umukecuru ni umuzimu ye? Mbega famille! Umukobwa ni ubwa mbere abonye mama we yicana, yari azi ko mama we ari umuntu utavuna, ariko bamutubwiyeho mama do akoresha ingutiya ye arayizirikisha inyundo. Ingutiya, fata inyundo, turashize. Kura amenyo, kura amenyo umugabo, turashize. Muzayobera ku bakecuru barikanga, twayobye, twayobye. Hano nutangira kuvuga ati twayobye. Hey! Muzehe baramusunika iki gisazara ko batubwiye ngo uri headmaster, aza kujomba icyuma ngo umukobwa. Reba filime. Muzahita mutabika icyuma mu ngoto. He! Batangiye kwicira abantu mu nzu ku mukobwa we. Muzehe uramubona, ariko bisha abantu, nta mikino ihari. Umuntu kwinjiranye n'icyuma mu nzu mwishe nta ribi aho, na polisi bikumva 5 kuri 5. Ibi filime nta mwuka, bapfuye. Mama arikanga mu rugo, ariko uzi kubona imirambo iryamye mu nzu yawe? Buriya gukubita umuntu ni kimwe, ariko kubona umurambo uryamye mu nzu yawe, isi yita ikubana nto. Ibi filime, imirambo mu nzu, bimeze bite? Yeah. Tubigenze dute? Baje kujya inama nk'umuryango. Ni urugo rw'abantu batatu, ngo iyo barebeye inyuma ubona ari amadage, kumbe nindwanya. Turakora iki? Famille yanjye yose, muhere ku bana, abuzukuru bose, mubajyana muri karate. Medical ஷாப்புக்கு வந்தான்ல அவன் Uribuka wa mugabo nababwiye wanyatatse mu iduka? Bano bashobora kuba ari abantu bakorana nawe. Wanyatatse muri farumasi, mumbabarire, bano ni abakorana nawe. Wa muntu nakubise muri farumasi, aba ni abakorana nawe. Phone பண்ணி Duhamagare polisi nonaha. என்ன, மூணு பேரை கொலை பண்ணிட்டோம். Duhamagare polisi tuyibwire ko twishe abantu batatu se? நாம கொல்லல, அவங்களே தடுக்கி விழுந்து செத்துட்டாங்க. Turavuga ko nyine twabageze mu nzu yacu bakanyerera bakagwa. தடுக்கி விழுந்துட்டேன். Bagwiriye rimwe se barapfa. Polisi kuyibwira ngo wishe abantu. சொல்லிட்டு உள்ள போயிடு. Basi ngenda avuga ko ari njye wabishe, bari njye ufungwa, mwe musigare. Urebe barabwira gute polisi ko bishe abantu. நிச்சயமா நாம தான் கொலை. Uriya ukiri muzima arajya kuturega kuri polisi ko twishe bagenzi be. இப்ப என்னப்பா பண்றது? Dukora ikiriro papa? போச்சு. Byarangiye, famille yacu, amahoro ya famille, byose birarimbutse byose.